turi kuwa gatanu tariki esheshatu z'ukwezi kwa cumi na kumwe mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri. Uyu akaba ari umwanya wa cya kiganiro cyanyu mukunda muri benshi. Ikiganiro igihe ni iki mutegurirwa mukanagezwaho na Axel Kanijabo. Turabashuhuje bakunzi ba radiyo Itahuka aho muri hose hirya no hino ku isi. Twizera ko mumeze neza kandi mukomeje gukora ibishoboka byose ngo mwirinde imburagasa n'indwara ya COVID-19. Uyu munsi rero turi buganire kuki. Umuririmbyi yagize ati mbese ko bucya bukira amaherezo azaba yahe. Mu Rwanda naho iyo witegereje ibirimo kuhabera muri iki gihe wirengagije imyaka myinshi ishize, ushakisha iherezo ry'akarengane abaturage babayemo ukahabura neza neza. Niyo mpamvu mu kiganiro cyacu igihe ni iki cy'uyu munsi turi bwibaze niba igihugu cy'u Rwanda kigifite umutimanama. Ubusanzwe buri gihugu cyose cyo ku isi kigira indangagaciro zikiranga, haba mu muco, mu mategeko, mu mibanire y'abagituye, mu mibanire yacyo n'amahanga, ariko cyane cyane mu buryo kiyobowe. Hari aho usanga ibihugu bimwe na bimwe bifite indangagaciro bikomeyeho, hari ibigira uburinganire, hari ibindi bigira biti indangagaciro yacu dukomeyeho n'ubutabera, hakaba ibindi bigira biti indangagaciro yacu dukomeyeho n'iterambere n'ibindi byinshi. Mu Rwanda rero ho ni amayobera. Usanga buri munsi Imana yaremye haba hari igikorwa cyarwayemo wabumbira mu ijambo rimwe gusa, akarengane. Aka akaba ariko gatera ubwikanyize, ubusumbane, uburiganya, ubwicanyi, ubushotoranyi, ubwibone n'ibindi byinshi. Tugendeye kuri ibi byose rero turi bwibaze aho umutimanama w'igihugu cyacu wagiye, cyane cyane ko bigaragara ko umuco umaze kuba karande wo kugendera ku byemezo bya Perezida wa Repubulika gusa. Ntawe ugitinyuka kugira ibyo amubaza cyangwa se ngo yewe na babandi b'intumwa za rubanda ngo babe bagira ibyo babaza ku bikorerwa abaturage mu bubanyi n'amahanga. Aho ni ibindi bindi basigaye abaturage basigaye bagira urubanza u Rwanda rukabura, ubuhahirane bukaba bucumbagira, ndetse n'imiryango ihuza u Rwanda n'ibindi bihugu byo mu karere ikaba igenda icika intege kubera imibanire y'u Rwanda n'ibyo bihugu. Mu bijyanye n'ubukungu, ubukungu bugeze aharindimuka, aho imyenda u Rwanda rufite isatira 70% by'umusaruro mbumbe w'imbere mu gihugu. Ibi ngibi tukaba twarabigarutseho cyane mu biganiro byacu by'iki cyumweru na mugenzi wanjye Serge Ndayizeye. Mu butabera ho bwabaye iciro ry'imigani, urubanza rwa Pierre Damien Habumuremyi na Paul Rusesabagina turi buzirebe izo manza zombi, turebe icyo zikwiye kwigisha Abanyarwanda. Nk'uko bisanzwe rero muratumiwe mwese muri studio za radio Itahuka, nkaba ngira ngo rero mbere y'uko dutangira mbanzemo ikaze abo turi bufatanye muri kino kiganiro. Reka mbere kuri bwana Denis Serugendo. Comrade Denis Serugendo, muraho neza, murakomeye? Muraho neza munyamakuru Kanijabo. Ser, wakoze cyane kuba wantumiye, nkaba ngusuhuje ngushimiye, nkaba nanasuhuje n'abo turi bugirane turi bufatanye ikiganiro, n'abandi bari butanga ibitekerezo, n'abatwumva bose n'abazatwumva, nkaba mbasuhuje. Murakoze cyane. Urakoze cyane bwana Denis kuba wemeye kwifatanya natwe kuri uyu mugoroba. Ni iby'igiciro gikomeye cyane. Tunejejwe rero no kuza kubana nawe mu bitekerezo birimo ubuhanga bwinshi uza kuduha kuri uyu mugoroba nk'uko bisanzwe. Bwana Epimaki, nta mushobora uraho, urakomeye? Uraho cyane, urakomeye neza bwana Kanijabo. Ndaho ndacyatera igeri. Ndagusuhuje cyane kandi ndagushimiye kuba washoboye kuboneka tugahura muri iki kiganiro cyacu igihe ni iki. Ngasuhuza mugenzi wanjye Komiseri Denis Rugendo, ngasuhuza n'abandi watumiye kugira ngo baze kudufasha mu kungurana ibitekerezo muri iki kiganiro. Nkabasuhuje abatwumva bose, cyane cyane abayoboke b'ihuriro Nyarwanda RNC, nkaba nizeye ko turi bugire ikiganiro cyiza. Urakoze cyane, nanjye ndizera ko ikiganiro kiri bube cyiza, kandi ngushimire kuba nanone nk'uko bisanzwe ngiye kuza kubana n'Abanyarwanda kuri uyu wa gatanu. Ni ibintu ukwiye gushimirwa cyane. Reka rero nk'uko bisanzwe mbere y'uko dutangira ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba, tubanze twiragize Imana kuko ni umuco dufite hano kuri radio Itahuka. Reka duce bugufi.
dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Turakwinginze Mana ihoraho, Mana waremye isi n'ijuru, mubyeyi wacu, turakwinginze duciye bugufi imbere yawe kuri uyu mugoroba, kugira ngo tukwereke aho tugira intege nkeya mu byo tugerageza byose gukora, kugira ngo igihugu cyacu kibone amahoro, kugira ngo akarengane gacike mu gihugu cyacu, kugira ngo urukundo rwongere rube mu bantu, mu Banyarwanda. Tugerageza gukora byinshi, ariko Mana hari aho tugeraho tugacika intege bitewe n'ibyo tuba tubonesha amaso yacu ya muntu. Duhe rero kukwizera bihagije, duhe kukwiyambaza muri byose, duhe kugira umutima ukerebutse, kugira ngo aho tumurikira tubashe kuhabona neza. Turakwinginze ngo Abanyarwanda bari mu kababaro gatandukanye bitewe n'ibyo bakorerwa n'ubuyobozi, bari bukwiye kubitaho, ubagirire impuhwe, ubatabare. Muri iki gihe kiri imbere muri aya mezi, hari ababyeyi benshi bahangayikishijwe cyane no kuba batabona amafaranga yo kuzohereza abana mu mashuri. Abo ngabo tubashyize imbere yawe kugira ngo Mana ubafashe, ukore ibishoboka byose kuko nta kikunanira, urebe uko wabatabara. Hari abandi bafite ibibazo by'imanza zirimo uburiganya, abo bose niwe mucamanza mukuru, tubashyize imbere yawe. Hari abandi Mana bibaza niba ejo buzacya kubera ko babuze ikibatunga cyangwa igitunga imiryango yabo, abo bose Mana ni wowe tubashyize imbere. Ariko turakwinginga by'umwihariko ngo umurikire ubwenge bw'abajijutse, babashe kugira ibitekerezo bizima, kandi babashe gushyira hamwe kugira ngo barebe icyo bakora kugira ngo u Rwanda rusubire mu murongo mwiza, umurongo urwifuriza. Ni rwo rugamba turiho, kandi turifuza kugendana nawe kuva ubu kugeza n'igihe urwo rugamba tuzarusoreza. Tugusabye rero twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu, amen. Nibyo rero bakunze ba radio itahuka, reka tuse nk'abatangira ikiganiro cyacu, ariko reka mbanze mikaze mugenzi wacu Comrade Maitre Nyasi Rusagara nawe abanze basuhuze. Comrade Nyasi Rusagara, reka mbahe ikaze muri studio za radio itahuka, kandi mbahe n'umwanya kugira ngo musuhuze abadukurikiye. Urakoze cyane Comrade Axel, kuna umwanya ni ikaze muri studio za radio itahuka. Ndakuramukije rero, ndamukije abasangirangendo duhuriye muri iki kiganiro, Komiseri Epimac na Komiseri Denis. Nkaba rero mu by'ukuri mu ijambo rimwe Comrade Axel nakubwira ngo intewe ishema kandi ishimishwe n'uyu mwanya umpaye kugira ngo tuganirize abavandimwe bacu. Urakoze. Urakoze cyane Maitre Nyasi Rusagara. Ni nawe tugiye guheraho, kuko tugiye guhera ku ngingo zijyanye n'ubutabera. Igihugu cyacu mu by'ukuri twatangiye tuvuga tuti ese u Rwanda rwaba rukigira umutima nama? Burya igihugu kigira uburyo gihumeka, igihugu kigira uburyo kibaho, kikagira umutima nama ukiranga. Iyo urebye ibikorwa rero bya kinyamaswa bikorerwa mu Rwanda, rimwe na rimwe bibaza niba koko igihugu cyacu kigifite umutima nama, cyangwa kigifite abantu bazima bagitekerereza bikagushobera. Ndagira ngo rero duhere kuri iki kibazo cy'ubutabera. Ibibazo by'ubutabera byabaye agateranzamba muri kiriya gihugu, turabivuga umunsi ku wundi ntibirangire. Uyu munsi rero wigeze kuba Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr Pierre Damien Habumuremyi, nawe bamwikoreje urusyo kuri wa gatanu, nibwo nyine yagejejwe imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge mu rubanza aburana. Hanyuma bakaba bamukatiye igihano cy'imyaka itanu n'ihazabu ya miliyoni 892 z'amafaranga y'u Rwanda ku cyaha kimwe. Ku kindi cyaha bamukatira igifungo cy'imyaka itatu n'ihazabu ya miliyoni 1. Uwo rero akaba ari umwe. Undi mugabo rero nawe wagejejwe imbere y'urukiko ni Paul Rusesabagina, nawe ukiri mu rubanza wakiburana iby'ifungwa ry'agateganyo. Ba bavoka twakomeje kuvuga ko mu by'ukuri atari abavoka, ahubwo ari abantu bari baroheje kugira ngo bamukoreshe amakosa, bageze aho bikura mu rubanza. Ibi nabyo turagira ngo tuze kwibaza impamvu yabyo, ku buryo rero byatumye nyine Paul Rusesabagina urubanza rwe rutabasha gukomeza, kuko gishakisha umuburanira nawe utarabasha kumugeraho.
Maitre Ignace Rusagara, ibi bibazo urabivuga ariko twizere ko utazarambirwa kubera ko mu by'ukuri Abanyarwanda bakeneye ko ubibasobanurira mu buryo bw'amategeko kandi ubisobanura neza cyane. Ndagira ngo nguhe umwanya rwose uhagije kuri iyi ngingo y'izi manza zombi, ugire icyo uzitubwiraho. Ijambo ni iryanyu. Urakoze Akiseri, ngira ngo u Rwanda igihugu cyacu ni igihugu kimaze kumenyerwa mu ruhando mpuzamahanga nk'igihugu gikoresha inkiko, kikazikoresha nk'inkoni igamije gukubita cyangwa gukubitishwa uwo ari we wese bikenewe ko akubitwa ku mpamvu zitandukanye. Ubwo ndavuga zaba impamvu za politiki, zaba impamvu z'ishyari, zaba impamvu z'inzangano, zose abanyembaraga bari i Kigali bahimbiye izo nkiko nk'inkoni yo kubafasha kujya bakubita bene abo bantu muri ubwo buryo. Ikibazo rero, ibibazo biba biri mu butabera buriya ni byinshi cyane, akababaro, akarengane ni byinshi cyane biri muri ziriya nkiko, ahubwo ibyo tubasha kumenya ni bikeya. Tubasha kumenya nyine ibibazo nk'ibya Rusesabagina, tubasha kumenya Rusesabagina muramuzi, ni umuntu uzwi haba mu Rwanda haba no ku isi hose arazwi. Ikibazo cyo nk'icyo turakimenya. Pierre Damien ibibazo bye nkawe turabimenya ko yabaye wa hafi wa Kagame, yabaye mu bantu batanu ba mbere mu gihugu bakomeye ari kumwe na Kagame muri abo bantu batanu. We nk'uwo nguwo ibibazo bye turabimenya. Hari benshi rero bitamenyekana kandi nabo bari mu kababaro, ndetse akababaro rimwe na rimwe kanarenze kariya mubonana ba Rusesabagina na ba Damiye, bo byibura nta n'uwabaca amajosi kubera ko bazwi, ariko hari abandi baba mu kababaro kabajyana kugera n'aho babura ubuzima bwabo. Ibyo rero nabaha nk'urugero rumwe rwonyine. Buriya nk'abantu iyo babonye imirambo cyangwa se imibiri y'Abanyarwanda bishwe bareremba mu kiyaga cya Rweru, iburiya abantu bajye bamenya ko abo bantu bataba bishwe batazize urw'ikirago cyangwa se bazize impanuka cyangwa ubundi buryo, ahubwo ni bumwe muri ka karengane navugaga, n'ubwoko bumwe muri ka karengane k'aba bantu barengana ntitubamenye, ariko rimwe Imana ikagira gutya ikanatwereka ako kereka batabizi kugira ngo babone ibikorwa bya buriya butegetsi. So rero ngarutse ku kibazo warumbaje Akiseri cyo kwibaza niba u Rwanda rugira umutima ukurikije n'ibihabera, ibyo ari byo byose icyo ni ikibazo n'umuntu uwo ari we wese yasubiza, ndetse kitanasaba n'ubushobozi bwinshi, kitanasaba n'ubusesenguzi bwinshi kugira ngo umuntu amenye aho igihugu cyacu kugeza uyu munsi kinahagaze. Uyu munsi rero twabonye dosiye ya Pierre Damien yavuzwe mu rukiko ndetse na Rusesabagina bavuzwe, ariko na none izi ni dosiye dusanzwe tuzi tumenyereye, ndetse twanagerageje gusobanura hano birambuye kuri radiyo Itahuka. Mu by'ukuri duhereye kuri kesi ya Pierre Damien, buriya narabisobanuye. Pierre Damien ikintu yari yakoze mbere na mbere mu Rwanda cy'ishoramari yo gushora imari, ni yari yashoye imari ubundi mu by'ukuri ubusanzwe igombye kuba ishorwa na leta, kuko ni ishoramari riseriva intere generali z'igihugu. Kuba yari yagize rero initiative
yo gukora iryo shoramari ni igikorwa cya patriotisme, ni igikorwa cyo gukunda igihugu, ni igikorwa cyo gukunda abenegihugu. Tutitaye ku buryo yagihombeyemo, yaba ari imibare mibi yagize usibye ko atari ko bimeze, yaba ari ibihombo yashowemo bya zarambere narabisobanuye hano kuri radio, ubutegetsi ntabwo bwagombaga kumuhemba kumujugunya muri gereza, ahubwo bwagombaga gushyira amafaranga muri rya shoramari ko yari ishoramari ry'igihugu. Ariko ku cyari kigamijwe kwari ugusenya, kwari ukumusenya bagasenya na rya shuri, ibyo ntabyo bitayeho, ahubwo bamugaraguye bene kariya kageni mureba. Ibyaha yakoze rero bavuga twarabisobanuye hano ko nta byaha birimo, ahubwo ko ari imigenzereze y'abacuruzi bakora yo guhana amasheke, iyo guhana amasheke kandi babizi neza ko ayo masheke atazigamiwe. Iyo migenzereze rero ikaba itagize icyaha, ahubwo ari icyizere umuntu aho umuntu avuga ati nguhaye sheke, igihe iki n'iki nanditse kuri sheke nikigera nzakwishyura. Bene iyo migenzereze rero ibaye ntabwo ijya yitwa icyaha, ahubwo ijyanwa mu nkiko z'ubucuruzi. Uyu munsi rero mu rukiko hagaragaye ibindi bintu bikomeye, aho bavuga ko imitungo ya Damien yafatiriwe. Mu by'ukuri ibingibi bikaba bizira, bikanaziririzwa amategeko. Itegeko nshinga rivuga ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa, nta muntu wemerewe kuwuvogera, niko ribivuga. Gusa ariko si Damien gusa, ko iyo bigeze aho umuntu yibukana za banyahe n'ahandi hose aho baba bafite imitungo yabo ari kavogerwa. Mu magambo make ariko ntabwo tuzigera tureka kubivuga ko byanditse mu mategeko y'u Rwanda, kugeza igihe bazabisibira, ariko igihe bizajya bikirimo tuzakomeza kujya tugenda tubigarukaho, tugaragaza ko ayo mategeko bayishe. Imitungo ya Damien yarafatiriwe, noneho ukaba wibaze ubundi mu rwego rw'amategeko bateganya ko imitungo y'umuntu wakoze icyaha ifatirwa igihe iyo mitungo ifitanye isano n'icyo cyaha, cyangwa se ari imitungo ikomoka kuri icyo cyaha. Imitungo ya Damien rero ikaba nta ubushinjacyaha budashobora kugaragaza urukiko ko ifitanye isano n'icyaha cyangwa ikomoka ku cyaha, ibyo bakaba badashobora kubigaragaza, ndetse n'urukiko narwo ubwarwo rukaba rudashobora kubaza abashinjacyaha impamvu bafatira iyo mitungo. Kandi mu by'ukuri ari ibintu bigaragarira wese ko iyo mitungo idakwiye kuyifatirwa ko nta sano ifitanye n'icyaha. Icyo rero kirahari, imitungo irafatiriwe. Icya kabiri, iriya kampani ye twakomeje kubivuga kenshi irimo abantu benshi, ntago ari Damien wari ukwiye kuba afunze wenyine. Ikindi ni uko biriya bintu atari ibyaha. So kuba rero iriya dosiye biriya bikorwa byabaye bitagize icyaha nicyo kintu cya mbere. Icya kabiri, kuba mu bantu bose ari abasinye ku masheke, ari abanyamigabane bose bari muri ya kampani batarigeze bafatwa, hagafatwa Damien wenyine, kuba harafatiriwe imitungo ye kandi mu by'ukuri iyo mitungo idafite aho ihuriye n'icyaha, ni ibintu bigaragaza ko ikibazo gihari atari ikibazo cy'ubutabera, ikibazo gihari atari uko hari icyaha cyakozwe, ahubwo ikibazo gihari ni ikibazo cyo kugerera Pierre Damien mukebo bagereyemo abandi, cyo kumugerera mukebo Kagame yagereyemo abavandimwe be, cyo kumugerera mukebo Kagame yagereyemo abo yagereyemo bose, na Pierre Damien bakinakorana anabireba uko Kagame yica abantu, uko afunga abantu, uko atorongeza abantu. Ibyo Damien yarabibonye, yabonye abishwe Kagame abo yigambye ko yishe, yabonye abafunzwe, yabonye abahunze igihugu, yamenye ababuriwe irengero. Abo bose ibyo byose yarabirebaga igihe yari akiri ku ibere rya Kagame. Tukaba rero mu by'ukuri njye navuga ngo ibi bintu Pierre Damien ararenganije ijana ku ijana, nta rubanza afite hariya, ahubwo arakorerwa nk'ibyakorewe abandi mu gihe igihe cye cyari kitaragera, ndetse no mu gihe yakoranaga na Kagame. Tukaba rero njye kubwanjye navuga ngo twifatanyije na Pierre Damien muri iki gihe cye, igikombe cye kirageze arimo arakinyweraho, n'abandi batari Pierre Damien na bejo nibo uwashaka yajya museka, ariko nawe ejo azabona. Ubu rero uyu munsi u Rwanda rukaba rugeze ahantu akiseri, umuntu adakwiye guseka undi, umuntu adakwiye kuvugira hejuru y'undi mu gihe cy'akababaro, kuko ni ikibazo cy'igihe gusa, usibye Uwimana izakingira akaboko cyangwa se uzafata icyemezo akamenya ko
bihe hiri hariya nta numwe zasiga noneho akiyarura akava mu nzara za bihe naho uzakomeza gutega ijosi wese uri hariya yarabaye imburamajyo wese kiriya gikombe abandi banywereyeho mbere Pierre Damien arimo anywera uyu munsi abo bandi nabo bose bazakinyweraho nagira ngo rero uyu mugoroba metere wenda kugira ngo utaza urakomerezaho rugeze no kugira ngo utaza kukibagirwa ndagira ngo inoze no kutubwira ibi bintu by'amande yo mu Rwanda sigirangana kuri yabyo ubundi amande kugira ngo bace umuntu amande bamusabira amande bashingira kuki uribuka mu minsi yashize twavugaga Nyamvumba umuntu wa Patrick Nyamvumba wakatiwe igihano nawe agasabirwa amande ya miliyari 20 ngira ngo niba ndibeshya Pierre Damien we ngira ngo bamugiriye ubuntu kuko bamuciye amande ya miliyoni 862 gusa ibi bintu by'amande byo babihera hehe Maitre Nyasu wenda waza kubikomozaho ariko ugakomeza urugeze urakoze Axel reka ngira ngo wenda ibyo bintu nabyo tunabisobanure ngira ngo byo ni ibintu twari tutarafata umwanya wo kugira ngo dusobanure buriya Kagame hari umuntu ngira ngo ni Red Patrick arijya bize kuvuga ko Kagame iyo mwagiranye ibibazo niyo watera urusenda ntiyakwifuza ko urwo rusenda rukura buriya Kagame iyo akurimbuye biriya bari ukurimbura abantu biriya barimo akora badamiye abari ukurimbura abantu yifuza ko akurimbura n'abazagukomokaho inyuma yawe imyaka 100 cyangwa 200 nabo abarimbura ari amande na amande yashyizwe mu itegeko nk'uko n'ubundi hariho amategeko mabi ari amande nayo ni igice kinini kigize ari amategeko mpanabyaha kiyagira amategeko mabi ariya ni amande baca umuntu babizi neza ko ayo mande atazayabona ariko kuko haba hari icyemezo cy'urukiko gihari gitegeka uwo muntu gutanga ayo mande gihe cyose uwo muntu yazatungira umutungo uwo mutungo waba agomba kuzawufatira noneho ukavamo ubwishyu bw'ayo mande buriya rero Kagame bavuga ati imitungo ndewe uyu munsi ndayimaze ndayikinduye ndayimaze na nyir'ubwite ndamufunze ndamurangije ariko nagira amahirwe agakira imyaka agasohoka akajya hanze ako azajya akora kose nako tuzajya tugafata byitwa ko barimo gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko cyamutegetse gutanga amafaranga mu magambo makeya rero ikiriya ni igihano uba uhawe bakuzirikaho kugira ngo n'igihe uzaba warangije igihano cy'igifungo icyo gihano cyo kuzirika mu bukene cyo kugutindahaza kizahoreho ingoma 2000 n'ibihumbi kugeza igihe uzarunduka ntuzagire umwana usigira umutungo ntuzagire uzakuzungura ko ntacyo bazaba bafite bazungura muri make ni icyo ngicyo ayo mande abashatse kuvuga none se metre Nyasi Rusagara uriya mugabo ubundi bamufunze bamuvuga ko nyine ngo yatanze sheke zitazigamiwe hari abantu bagiye baza imbere bavuga amafaranga ababereyemo iyo yateranyije mu by'ukuri usanga niba ntibeshye ntabwo nateranyije neza ariko ntekereza ko bishobora kuba bitarenze na miliyoni 100 tuvuge ayo mafaranga aramutse yabonye abo bantu bamurega bavuga ko yabahaye sheke zitazigamiwe akabishyura ariya mande ubundi biba bikiri ngombwa ko yatanga ayo mande yose aba ayo mande nyine niko amategeko yanditse akiseri bavuga ko umuntu mu itegeko bavuga ko umuntu watanze sheke sans provision nyine ahanishwa ibihano byo muri gereza byo kujya muri gereza ariko bakanavuga ko wanacibwa n'amande y'inshuro y'amafaranga ari kuri sheke ugakuba inshuro zitarenze 10 ni ukuvuga ngo ugenda ushobora kuba 2 ushobora kuba 3 ariko wirinda kurenza inshuro 10 ni uko nk'uko bagenda babibara nuko nyine itegeko niko riba rivuga se nubwo ryaba rigoramye nubwo ryaba rikocamye ariko nyine ariko rivuga
nyine riba rigomba kubahirizwa uko riri. Gusa icyo twari tumaze gusobanura, twari tumaze gusobanura tugaragaza icyatumye Kagame ashaka ko bashyiraho mwene ayo mategeko ababaza rubanda, ateye inkeke, akurikirana umuntu no kugeza igihe azaba yarangije igihano cy'igifungo Imana imufashije akakirokoka, kuzakomeza kujya ahora yumva ububabare yatewe n'iriya ngoma. Birumvikana, mwakomeza Maitre Nyanzi. So nkaba narengeza ahantu rero nkubwira ni akiseri reka uyu mugoroba nyisoza kuri Damiye ntanga impuruza yo ku bantu bose bari iruhande rwa Kagame bashobora kuba bibeshya ko Kagame ari mugenzi wabo, bashobora kuba bibeshya ko bo ntacyo azabatwara. Icyo azabatwara cyo nta gushidikanya ni ikibazo cy'igihe, keretse Imana ibafashije nonaha mvugira inkuba ikamwanura ikamukubita, abo baba barokotse baba babaye inkirirato, cyangwa se Imana ikabafasha twebwe tukazakuraho Kagame tugasanga abo bantu bagihari. Uzaba agihari nibyo nakubwiye Akiseri, wowe tuzamuri baretinga nawe ubwo azaba ari inkuru nka wa wundi ukize inkubaso. Navugaga rero abantu uwabishaka yareba akanatekereza ukuntu akwiye kwiyarubaho ngaho, yaba umuhutu yaba umututsi yaba umutwa, ariko by'umwihariko abatutsi ni bakwiye no gutekereza bakareba ko ibyo bahora bibeshya ko ngo ko ari ingoma y'abatutsi bagasa naho babishyize ku ruhande, ko ibyo ntago biriho, nta n'ibyize bibaho muri gahunda za Kagame, ahubwo igihari ni ukubarimbura no kubangisha abandi Banyarwanda ndetse n'abandi baturanyi bavuga ko abatutsi ari abagome bishingiwe ku bututsi bwa Kagame. So bareba rero bakamenya icyo gukora. Cyo cya Rusesabagina rero kirisobanura Akiseri nacyo twakiganiriyeho hano kenshi kuri radio ndetse cyagiye no mu bitangazamakuru kenshi. Ikibazo cyabaye nabakomeje kubagaragariza uburyo Rusesabagina iyo umuntu agifatwa ntago abari muri circonstance, abari mu by'ukuri ni circonstance akenshi ziba ziteye ubwoba, abafite ubwoba, abarentimide ku buryo icyo bamubwiye cyose aracyemera. Ariko usiye no gufatwa Rusesabagina we yanakorewe n'iyicarubozo, urumva rero byatumye akomeza kugira imiburanire imeze nka kuriya. Ariko uyu munsi ibyo ibyabaye mu rukiko hari isura bitwereka noneho ya confidence Rusesabagina amaze kubaka, aho kugeza uyu munsi ntekereza ko amaze kwiyemeza avuga ati kama mbaya ngiye kurwana n'aba bantu muri izi nkiko za buriya bari abavoka. Icyari kibajyanye impamvu leta yabashyize muri rubanza kwari ukugira ngo barwice, twakomeje kubisobanura ahangaha. Barabigerageje mu by'ukuri kuko hari ibintu bitavuzwe, biriya bintu by'ukuntu Rusesabagina yashimuswe agakurwa Dubai akazana hariya babigeze byabaye sakirire ngo kubivuga ntabwo byigeze bivugwa, kandi ibyo byose babigezeho kubera toca bamukoreye ndetse no kubera bariya bavoka uko bamuhenze uko babeshye Rusesabagina. ariko ni basemuhanuka nyine bari abantu ibyo bijeje Rusesabagina ntabwo babimuhaye, bituma Rusesabagina changing a mind ye no gutaya no kubona ko bari abantu mu by'ukuri ari abantu badashobora kudiringa n'umuntu ko nabo bamwijeje ko bari bumurekure nabo bakamuza kuvuga ibintu runaka hanyuma ntibabikore. Idekereza ko ibyo bindi bari bamubeshya noneho ko agomba gukomeza kwemera, ko agomba gukomeza gukoperatinga kugira ngo azahabwe ibihano bigufi ibindi banabisubika atahe, yaje kubona ko ari ikinyoma ko ari ukubeshya. Ubwo rero aho kuba yananiwe kuba bari abavoka bavuye muri uru rubanza bakavuga ngo urugaga rw'abavoka rwabishubije kubera ko batarimo gushobora gukorana na Rusesabagina, rwabishubije kubera ko barimo babwira Rusesabagina ati umurongo tuburaniramo n'uyu nguyu noneho uramenye ntabwo ugomba kurenga aha ngaha. Rusesabagina akababwira ati woya, nta kindi abanyarwanda babyumve, nta yindi mpamvu yakuye Maitre Nyembo na Maitre Rugaza muri uru rubanza nuko uburozi barimo batamika Rusesabagina. Urusesabagina ubu ngubu yaburutse akanga kubufata.
ubwo rero abantu babyumve gucyo ko noneho urubanza rwa Rusesabagina rugiye kugira icyerekezo kandi abantu bakomeze kuvugira Rusesabagina kuko buriya butegetsi bushobora guhitamo kuba bwagirira nabi Rusesabagina kubera ko bagiye biragaragara ko Rusesabagina noneho agiye kubexposa agasobanura mu buryo bwimbitse ukuntu ibintu byagenze ndetse akanabaza bari abantu ati nimumbwire ko nageze ahangaha. So ubwo rero birasaba ko abantu bakomeza kuba iruhande rwa Rusesabagina bakamuvugira umuryango ugahaguruka inshuti n'abavandimwe bose bakareba ikintu cyo kumufasha kubera ko murabona ko n'ubushize batangaza aho Gashabana hari ariko mu iburanisha ry'ubushize murabizi ko Gashabana asize agaragara ko ngo ashyize imyanzuro muri sisiteme ngo ariko ngo ntiyaje kubera ko ngo atigeze atangirana n'urubanza kandi nta muziro wari urimo yagomba kuba hari. Ibi byose rero bikagaragaza ko agatsiko gashobora kuba nawe kari kamuteye ubwoba ko gashobora kumuba kamugirira nabi. Uyu munsi rero ubwo Rusesabagina yari amaze kwanga bari abavoka nako atabanza ahubwo yasobanuye ko abavoka bamusezeye ko urugaga rwabishubije birumvikana ubwo yatera Gashabana byibura yari kuba hari ariko ntabwo hagaragaye. Nabyo rero bikaba ari ibintu bikirimo ikibazo ariko intera yamaze guterwa na Rusesabagina yo kwangira bari abantu yo gukomeza guceceka no kuburana ibidakwiye kuburanwa ibikwiye kuburanwa babiceceka icyo Rusesabagina ntekereza ko yafashe icyemezo cyo kucyihorera. Ubwo rero biriya rero mu magambo makeya biriya bikaba bisobanuye ko ubuhenda abana amayeri y'abariya bavuka batumwe n'agatsiko Rusesabagina yamaze kuyatera ishoti. Urakoze cyane Axel Nova icyo navuga kuri uyu mugoroba kuri ibyo. Agenda kumva. Maître nyamunyumva ndagira ngo nkubaze ubundi iyo ukiriya nka kuriya abavoka bamwikuyeho ubundi ntibakagombye gukora ikimeze nk'ihererekanya bubasha babwira umwavoka umusimbuye aho bari bageze mu rubanza kugira ngo hakomeze. Icya kabiri kuba bigeze magingo ya Rusesabagina kiri kuburana ifungwa ry'agateganyo ubwo ubwabyo ntabwo haba harimo amakosa. Maître Ignace Rusagara. Urakoze Atseri. Abavoka bo bikwiye mu rubanza. Ntekereza ko abavoka bashya nibagira ibyo bakenera kubashakaho ni hame ko bari bakwiye kubibaha bakwiye no kuba bavuga ati dore dosiye twagejeje ahantu ariko se bayigejeje wakenera iki kubyarugaza wakenera iki kubyanyembo nta kintu bazabakeneraho. Abavoka bashya bazajya kuburanira Rusesabagina nta kintu bazakenera kuri Rugaza cyangwa kuri Nyembo. Rugaza na Nyembo ni twe tuzabakenera igihe tuzaba tugeze hariya muri kino gihugu batanga ubuhamya ku byo buriya butegetsi bwabatumye kugira ngo bukore kandi tunabagira imfashanyigisho kugira ngo ntihazongere kuba habavoka bitwara kuriya mu mateka y'u Rwanda kugira ngo tuzabagira icyitegererezo tuzabagira icyo kureberaho kugira ngo mu by'ukuri aba ntihazongere kuba abantu batukisha izina ry'ubutabera nk'uko bari abemeye kubikora. Naho ku bijyanye no kuba yafungurwa y'agateganyo rimeze kuriya Axel rwose nkumara impungenge nyine nta mategeko yishwe kuba kiyura akiri mu ifungwa ry'agateganyo bari abantu barabyemerewe kuba bakomeza bakongera igihe dosiye itararegerwa mu mizi igihe urubanza rutararegerwa mu mizi mu rukiko bafite uburenganzira bwo kuba basaba ko bakomeza ku extendinga iriya kiriya cyemezo cya perezida gifunga by'agateganyo kiriya cyemezo cy'urukiko gifunga by'agateganyo bafite uburenganzira bwo gusaba ko cyongerwa. Gusa nyine ntabwo nabyo bisabwa gusa nk'usaba amazi yo kunywa bifite uko bisabwa kandi hari ibyo baba bagomba kugaragaza hari aho baba bagomba kuvuga ati dore iperereza ubushize tuza hano twari tugeze aha ubu twari twari rigeze aha ngaha dukeneye gukora irindi perereza kuri ibi n'ibi n'ibi. Ariko kuko nta bavoka bahari ngo babaze ngo bavuge ati mutwereka aho iryo perereza ryavuye mutwereka aho byavuye n'aho bigeze ntabahari. So bizaba byiza rero igihe tuzaba dufite Rusesabagina azaba afite abavoka bashobora
mu byukuri kwata ku bushinjacyaha akavuga ati muve mu mikino yanyu mureke kwiyamiza hano mu rukiko muza mukinira ku buzima bw'umuntu ni mutwereke aho iryo perereza murigejeje kugeza uyu munsi niba ari ijana ku ijana uyu munsi rigeze he ubutaha rizaba rigeze he icyo ngicyo bakakibaza nabo bagakorwa n'isoni ariko bariya ntago bagiraga babavuguruza ikindi cya kabiri nanone kandi ubwo tukaba tuzabona n'abavoka bashobora no kubaza ati ariko mbere yuko umwirwa mujya no kuburana ibyo byose umuntu wacu afunzwe binyuranyije n'amategeko yarashimuswe azanwa ahangaha ibi rero akaba adakwiye no kwirirwa aburana ibi byose mu gihe habayeho kumushimuta ahubwo ni mumurekure ni uko nk'uko ibintu bimeze Axel urakoze cyane Maitre Ignace Rusagara reka njye kuri bagenzi bacu wenda nabo baza kugira ikibazo bifuza kukubaza wenda ndizera ko tuba tukiri kumwe reka njye kuri bwana Denise Rugendo bwana Denise Rugendo kuri izi manza zombi hari icyo mwifuza kubaza cyangwa se kongeraho ku byo mugenzi wacu Maitre Ignace Rusagara amaze kuvuga oya urumva Maitre Rusagara ibyo avuze ni ibintu bijyanye na ni byazirize na domene ye ku buryo rero biranumvikana abisobanura mu magambo yumvikana neza ahubwo si cyo na icyo gusa yatubwira buriya abona ko akurikije amategeko yariya kuba yarabikozemo n'uburyo ubutabera bwa hariya bumeze niba yumva abona ikizakurikira hari iki abona buriya bizagenda abandi bo bashobora kugerageza kwimagana gusekera ariko we yumva buriya asesenguye akurikije uburyo abuzi yumva bizagenda bite cyangwa se inama yagira nk'umuryango muri rusange we okay urakoze cyane arimo arabumva ndagira ngo Maitre Ignace Rusagara mu icyo kibazo cya mugenzi wacu Denise Rugendo mube mwagira iki mu gisubizaho arakoze Denis mu byukuri icyo navuga nuko biriya bintu nkuko tumaze igihe tubisobanura ntago aba ari ubutabera buri hariya ahubwo ni ibibazo byenda gusa nk'ibi ngibi turimo muri opozisiyo by'intambara turwanya n'iriya sisiteme turwanya n'uriya munyagitugu Kagame ni ukuvuga ngo uko bimeze uko ariko kose ikibi icyo ari cyo cyose cyamenye nuko Rusesabagina agomba kumenya ko ari kuri wa murongo abantu baba barwaniraho neza noneho harimo ararwana n'umwanzi barebana ntago ari kure hirya gatoya arimo ararwana n'umwanzi barebana agomba gushira amanga akaburana uko akwiye kuburana n'umwere birazwi ibyo azira twarabisobanuye ubushize akamenya ko mu by'ukuri arimo arwana n'umwanzi buriya ubutegetsi bwo rero bwiteguye gukora ikibi icyo ari cyo cyose ariko Rusesabagina nashikama akaburana akava muri ya bintu bamutekinikaga buriya ubutegetsi bushobora guhura n'ikibazo bukaba bwamurekura ko si we wa mbere waba arekuwe gutyo Badia nuko barekuwe na mama we murabizi nabo n'ibyo bintu Kagame ajya avuga ngo nta pressure ntabwo ikora hariya ariko ni amagambo gusa avuga ko idakora ariko nyamara nayo ikora cyane ikindi cya kabiri bantu twese muri hano hanze Denis n'abandi twese tuvugana n'abantu benshi batandukanye mu bihugu turimo batandukanye twese nyine ni ukumenya ko tugomba gukorera Rusesabagina ubuvugizi bw'abantu bari hano muri Amerika kuvugira Rusesabagina ni ibintu byoroshye kandi buri muntu uwo ari wese yabikora ikibazo cya Rusesabagina ni ikihe Rusesabagina arazira iyi leta ya Amerika mubona turimo umudari yahawe na George Walker Bush perezida wa Amerika ntabwo ari Bush nk'umuntu wawumuhaye ahubwo ni igihugu cya Amerika cyawumuhaye niba iki gihugu turimo kugeza uyu munsi igihugu cy'igihangange tuzi cyarahembye umuntu kimushimira ibikorwa yabonye noneho ikindi gihugu nk'u Rwanda kinasaba inkunga muri iki gihugu kikaza kikamurenganya kimuziza ko iki gihugu cyashoboye kurekonesa ibikorwa yakoze nimubwire abantu mugeraho nyaboneka muzajya muha abantu imidari mubateza abandi babice babanige murora mwatabaye umuntu mwashimiye ko ishimwe ryanyu mwahaye uyu muntu ari byo ryamushyize muri aka kagari
ubu abantu muzajya muhishinge bajye baryana mugerageze murebe ukuntu mwabikora kandi ntekereza ko bifite ikintu byakora ibyo umuryango wabikora natwe twabikora turanabikora na ko bamwe ariko n'abandi nibahaguruka bagira ikintu bakora mbere iki gihugu cyane cyane igihugu cya Amerika turimo ko Rusesa bagira nta kindi azira azira umudari yahawe n'iki gihugu guhera bawumuha icyo gihe ubutegetsi ngo bwamuhindukiranye bumugenza kuriya mbere Denis urakoze numva ari icyo nakubwira urakoze cyane reka mbaze ijambo Bwana Pimake ntamushobora Bwana Pimake mwadukurikiye ku bijyanye n'ingingo twatangiriyeho y'imanza z'abariya abagabo bombi umwe yabaye mu butegetsi bwa Perezida Kagame ndetse amuba hafi abaminisitiri w'intebe undi yabaye mu cyukuri twavuga ko yabaye mu bagerageza ko ibintu bihinduka abanyarwanda bakagira uburenganzira bungana umugabo nawe w'icyubahiro gikomeye bombi rero bari kugererwaho urusyo n'ubutegetsi bwa Perezida Kagame sinzi niba hari ikibazo mwifuza kubaza Maitre Ignace Rusagara cyangwa se hari inyunganizi mwifuza kuduha mbere yuko tuva ku ngingo tujya ku yindi Bwana Pimake mwamutwumva Oh sorry nakugiraga kuri minute nagushimiraga mvuga kubera ko umpa ijambo nkashimira Maitre Rusagara uburyo asobanura ibintu byerekeranye n'ubutabera n'ubucamanza muri kiriya gihugu abisobanura mu magambo yoroshye yumvikana buri wese kandi mu buhanga bukomeye rwose ntamushimiye adusobanuriye ibyaba bagabo bombi nagashimiye cyane uko yavuze ku byerekeranye na Pierre Damien kiriya gihano yasabiwe cya miliyoni 800 y'amafaranga y'amanyarwanda igihano agomba kuzaha leta amfite biriya bigaruka kuri bya bintu twavugaga ko Kagame ari umwami uganje wica agakiza ugaba akananyaga uretse we katajya agaba no gutanga imyanya yo kugira ngo gusa bamufashe gukora ibyo ashaka gukora amabi ashaka gukora ariko kugaba nta wagabira kubera ko nta n'umwe wabisigara nta n'umwe ujya ubisigara na buri wese mugira nk'uko Maitre Rusagara yabivugaga biriya rero bya Pierre Damien ni ukumunyaga burundu nk'uko umwami yanyagaga umutware akamunyaga inka zose akamunyaga imisozi akamunyaga imirima n'abamukomokaho bose bakazakena niko Kagame abitekereza niko abishaka buriya nicyo yakoze ariko rero nanjye nunge mu rya Maitre Rusagara nyabuna abasigaye barebe uko bimeze aba muri iyi mpande he kuzagira ugira cyangwa ajye muri mu nama y'umushyikirano yishima se kamwenyura nk'uko Pierre Damien yamwenyuraga igihe Karegeya yari yapfuye inkoni ikubitse mu cyo wirenze urugo he kuzagira abandi bo baza kwishongora nk'uko yabigenje cya gihe ntabwo ndimo kumwigamba ariko ibi ngibi bibera isomo abantu bariya bose bamwegera babo ba premier ministre abo ba ministre bose babone urubategereje karuriya bakore kigabo Pierre Damien hari inshuro nyinshi yagiye mu butumwa hanze yaza kubigenza nkatwa akaba umugabo agahunga akaza akavuga ati nari narayobye hariya byari kumwica ubuse twese turapfuye ibyo ari byo byose ntabwo nishimiye ahari ku buryo navuga ngo naba naremeye ngo nakwemera nka premier ministre narangiza ngafungwa ngacurangujwa kuriya abantu ntibatekereze inshuro zingahe ibintu ntabwo bizikora bizakorwa n'abantu kandi twebwe twemera ko bari abantu bakikije Kagame nabo ari abafitime mu bo turwanira mu bo tubohoza nabo barimo ibyo rero niyo mpamvu nabo bakagombye kumva guheranwa n'iyo myanya bicayeho y'umwanya mutoya ngo bashyire ubwenge ku gihe bavuga bati reka dufashe bariya bandi bari mu guharanira uburenganzira bwacu aho kugira ngo dukomeze dukangishwe kandi tunafungwe dutya tunacunaguzwe reka dufatanye n'abandi niko byari bikwiye kugenda ariko rero ibyo ntibyatubuza kumuvugira ni umunyarwanda kuvuga ko umuntu yaba yaribeshye cyangwa yarakoze amakosa
byatuma akomeza ngo ya turamuvugira yewe na nyiramongi twaramuvugiye naho ku bya Paul Rusesabagina nabyo Rusagara yavuze neza cyane ati buriya Rusesabagina birangije kubona ko ibyo bamubeshye ibyo bamukoresheje kandi yari ari mu ihungabana ibya torture bamukoreraga n'ibiki byose birumvikana ntabwo umuntu yamurenganya ntabwo umuntu yavuga ngo yabigenje nabi ariko ubu uko abitangiye rwose biragaragara muri aba avoka ntabwo aribo bijyanye hari icyabiteye kubona na Rusesabagina mu byo yavuze avuga ati mu cyumweru gitaha nshobora kuba nabonye aba avoka banjye ni ukuvuga ko yatangiye kugarura ubwenge ni ukuvuga ko wa mugani yatangiye kuvuga ati kama mbaye mbaye erega n'ubundi Rusesabagina ari ku rwego rw'umuntu warwaniraga uburenganzira bwe n'ubw'abanyarwanda kandi yumva ashobora no kuba yayobora igihugu igihe cyose uriya pozisiyo yo kuba wumva wayobora igihugu ni ukuvuga ko wanacyitangira ukanagipfira kuvuga rero ngo yagenda akavuga ibyo Kagame ashaka kuvuga gusa kandi ari umuntu wari uri kuri urwo rwego byaba bitesheje agaciro ubwe bwite bigatesha agaciro umuryango we bigatesha n'agaciro abantu bo muri opozisiyo ureba ari mu nzira nziza nakomereza aho ngaho tumutabarize tumushyigikire kugereza igihe atsinde yabariya abantu akabava mu menyo kandi ntibanizeye ko azakomeza kugamba yakomeje urakoze bwana Kanija urakoze cyane bwana Ntimake reka tumutabarize nyine nk'uko uvuga dukomeze tumutabarize uko bishoboka ku ruhande rwacu nawe ku ruhande rwe yatangiye gukora mu by'ukuri igikorwa gikomeye cyo kuvuga ati reka ubwo banshyize mu manza zabo reka nziburana ariko nziburanishije abantu abavoka banjye nihitiyemo ndabona rero hari bamwe mu badukurikiye hari bashobora kuba bifuza kubaza ibibazo kuri ingingo wenda babaza Maitre Nyasurusagara cyangwa se bagira icyo batwunganira reka ndebe niba hari icyo bifuza kuvuga nka 47:00 mwamutwumva 47:00 mwamutwumva nibaza hari ko muranye muratwumva neza ndabumva twabonye mwatse ijambo sinzi niba ari cyo mushaka kutwunganira kuri ingingo turimo tuvuga ese ko njyewe nkurikira nkunze gukurikirana ibiganiro bya radiyo itaho kanjye n'abandi no mu banyarwanda no mu Burundi mugabo numviriza njye ni padiri Nahimana atangaza ko Kagame yapfuye na Kagame akaba atibonekeza namwe mukaba mudakora itohoza kuri iyo ngingo ibaza ko ahari mwari wo mu Rwanda kukahoza wa mugani wa Sankara icyo reka yego ndabumva mwakomeza uwo mu Rwanda nawe ntakiriho murimo mu Rwanda n'umuzimu uriho mu Rwanda n'ubundi bunokuri barya ni abantu barimo barwanira imitungo bakwega biyegereza bakwega bisira bakwega bisira ntabwo ari abantu bavuga bati tuzagirira u Rwanda akamaro ni ibiki ahubwo uwo mu Rwanda nawe yacyuye igihe ahubwo umuriho umuntu amushinyagurira ntabwo najyaho ngo nirarire mvuge ngo ibyo uvuga si ukuri cyangwa se mvuge ngo ibyo uvuga nabyo ni ukuri kuko nta bimenyetso mu by'ukuri mbifitiye ariko ubwo wowe ubwo ubivuga ushobora kuba ufite amakuru njye ntafite kugeza kuri uyu munota njye nta makuru mfite ahagije yanyemeza ko ibyo wenda uvuga nanjye nkwiye kujya kuri uwo murongo ariko nta nubwo ngiye ku giti cyanjye ntabwo ndi kuvugira ihuriro kuko ntabwo mbifitiye uburenganzira ku giti cyanjye ntabwo nagira ngo ntere ibuye uwaba abyizera gutyo ubwo nawe afite aho akura amakuru
ariko nagira ngo wenda ubwo ndi kumwe n'umwe mu bayobozi mu ihuriro nyarwanda bwa nipimake wenda ikibazo cy'uyu muvandimwe mwaba mugitekereza iki bwa nipimake mugifite ijambo urakoze bwana biseri uwo muvandimwe wacu ubwo wa mugana makuru sinzi yayavana ubwo nuko nibyo avana kuri interineti nyine ariko ikibi cyamye mu Rwanda ibi byose bikorerwa abanyarwanda biracyakomeza nta ntaho byagiye kuvuga ngo kugenda hari ukagaragara ko Kagame yapfuye gusa none hasigaye urugamba rukaba urwo ngurwo rwo kuvuga ko Kagame yapfuye none nturangamire ibyatuma ahubwo akarengane k'abanyarwanda kavaho ngo Kagame aramutse yapfuye se ntuza Pierre Damien yabona igihano kimena kuriya ngo Kagame aramutse yapfuye umusetsi abagenda akagomeza kukaraguzwa hagati abanyarwanda bagakomeza kwicwa n'inzara muri covid abasirikari ngira ngo ubwoba bukaza mu gisirikare bakongezwa 70% abarimu mu gihe bakicira isazi mu jisho akarengane k'abanyarwanda abana batafite uko bajya kwiga ibyo Kagame yapfuye ibyo byose bigakomeza hajya byaba bimaze iki ese ubundi bimaze iki kubwira umuntu ngo uruzi rwari rwuzuye ruri mu gutwara abantu ngo rwuzurutse ntago kandi abantu bagitwarwa bimaze iki byo iyo ntago ariyo politiki muri aranise dukina politiki turashaka guhindura ibintu tugahindura imitekerereze tudaboro tugahindura n'imikorere kugira ngo abanyarwanda babone amahoro n'umudendezo babujijwe n'ingoma mbi naho ibyo kujya kuririmba ngo Kagame yarapfuye ukagira ngo nicyo kimwica twebwe nta nubwo ari nacyo twifuza kumufata mbiri akajyana imbere y'ubucamanza abanyarwanda bakamubona akaburana na rubanda rubona ntabwo twifuza kwapfa gutyo gusa ngo nta n'ubutwari burimo erega ni nabyo njya mvuga ese waba wazindukiye umuhigo ugiye guhiga ingeragere cyangwa impongo uvuga uti ndashaka inyama z'umuhigo wagera imbere ugasanga inyamaswa yipfushije iryamye mu muhanda wayitoragura cyangwa wakomeza ukajya gushaka inzima ntacyo byaba bitumariye muri aranditse kuvuga ngo Kagame ngo tuze gukora ngo tuze kudisikita kuri ibyo ngo Kagame yarapfuye ntiyapfuye akarengane kari mu Rwanda karacyakomeza icyangombwa ni uko tugobotora abanyarwanda tukabohoza tukabaha ubuyobozi bwiza bakwiriye bibonamo kandi bubarenganaho bubakorera aho kugira ngo abaturage bakorere ubutegetsi ndumva ari icyo navuga mu yandi magambo bwane pimake waba ushaka kuvuga ko wenda icy'ingenzi ari uguhindura sisitemu y'imiyoborere kurushaho ko umuntu yahindura umuntu ko sisitemu yose ariyo ikwiye kuvaho ikavanwaho n'uyikuriye muri make nibyo mwenda mwifuza kuvuga bizagatuma kandi tukwirakwirwa turangara tukareba icyo tugamije icyo ari cyo naho kurangazwa n'inkuru ntabwo ibyo ngibyo muri aranditse tubizi twebwe dufite icyo tugamije dufite icyo duteganyiriza abanyarwanda dufite porogaramu dufite amahame remezo dufite proje de societe dufite ibyo tuzageza ku banyarwanda umunsi tuzaba twarangije guhirika kari agatsiko ntabwo twajya muri za excitement cyangwa kwirwa dukora komanteri ku bintu abantu bimajinye bakubise aho ngaho ntabwo ariyo gahunda yaranze turakoze cyane urakoze bwana epimake nta mushobora reka mu ijambo 1921 mwamutwumva ndibaza ko uyu muvandimwe yakanze rimwe yibeshye ndagira ngo rero tukiri aho ngaho nyine waruvuze ku migabo n'imigambi y'ihuriro nyarwanda mbere y'uko tujya ku ngingo ya kabiri reka dufate akaruhuko k'iminota itanu twumve ubutumwa aga kumunyamabanga mukuru w'ihuriro nyarwanda bwana Jeve Chondo ndagira ngo nsabe muri studio badushyiriremo audio basangira ngendo bayoboke b'ihuriro nyarwanda banyarwanda banyarwandakazi namwe inshuti z'ihuriro nyarwanda bafatanya bikorwa b'ihuriro nyarwanda nshimishijwe no kubagezaho intego n'ingamba z'ihuriro nyarwanda mu magambo make byumvikane ko ari intego
ari ingamba z'ihuriro nyarwanda zose ari magirirane zifite aho zihurira kandi zikuzuzanya. Izo ngamba zose zishingiye ku magambo akomeye ari mu kirangantego cyacu cy'ihuriro nyarwanda, ariyo amahoro, ubumwe n'ubwisanzure. Ikigamijwe ni ugukuraho ubutegetsi bubi bw'igitugu bwica Abanyarwanda, tugashyiraho ubuyobozi butuma bagira amahoro, ubumwe n'ubwisanzure. Izo ntego n'ingamba rero z'ihuriro nyarwanda mpereye ku ntego esheshatu z'ihuriro nyarwanda. Iya mbere ni ubuyobozi bushingiye ku mategeko na demokarasi. Iya kabiri ni amajyambere arambye kandi asangiwe. Iya gatatu ni ubumwe n'ubwiyunge nyabyo. Iya kane ni umutekano w'abantu n'ibyabo. Iya gatanu ni ububanyi n'amahanga buboneshe. Iya gatandatu ni itahuka ry'impunzi mu cyubahiro. Izo ngamba rero nazo zigendana na buri ntego. Ingamba zijyanye n'intego y'ubuyobozi bushingiye ku mategeko na demokarasi, ya mbere ni ugutandukanya ubutegetsi nshingamategeko, nyubahiriza tegeko n'ubucamanza. Ya kabiri kwimakaza no kubahiriza itangazamakuru ryigenga. Ya gatatu kubahiriza ubwisanzure bw'amashyirahamwe ategamiye kuri leta. Ya kane gushyiraho no kubahiriza itegeko nshinga rishyira imbere kubaha uburenganzira bwa buri muntu, demokarasi n'ubwisanzure. Ya gatanu gushyiraho ubuyobozi bushingiye kuri demokarasi yumvikanweho ibereye Abanyarwanda bose. Ingamba z'intego ya kabiri y'amajyambere arambye kandi asangiwe. Iya mbere kubaka ubukungu bushyira imbere ubuhahirane n'amahanga no kubungabunga ibidukikije. Iya kabiri kwimakaza ipiganwa risesuye ku masoko atangwa na leta. Iya gatatu gushyiraho uburezi bufite ireme. Iya kane kuvugurura ubuhinzi n'ubworozi bugashyira imbere inyungu z'abaturage. Iya gatanu kurinda ubusugire bw'imitungo bwite y'abantu n'iya leta. Iya gatandatu gushyiraho gahunda zo kurengera abana no guteza imbere abari n'abategarugori. Iya karindwi kwita ku bibazo by'urubyiruko n'umurimo muri rusange. Iya munani kongera ubushobozi bw'ubuvuzi bukagera kuri bose kandi kimwe. Iya cyenda gushyigikira no kurengera ibikorwa by'abashoramari b'Abanyarwanda aho bari hose. Iya cumi gushyiraho gahunda yo kugoboka abatishoboye nta vangura. Ku birebana n'ubumwe n'ubwiyunge nyabyo, iya mbere gushyiraho gahunda zigamije kubwizanya ukuri ku mateka y'igihugu. Iya kabiri gushyiraho gahunda zo kugoboka imfubyi n'abapfakazi b'amahano yagwiririye u Rwanda nta vangura. Iya gatatu gushyiraho akanama gashinzwe gutegura uburyo amateka y'igihugu azajya yigishwa mu mashuri. Iya kane gushyiraho uburyo bwo kwigisha abato n'abakuru ibijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge. Iya gatanu gushyigikira ubuhanzi, ubugeni n'ubukorikori biganisha ku bumwe n'ubwiyunge. Ku birebana n'intego y'umutekano w'abantu n'ibyabo, icya mbere kubaka inzego z'umutekano zishingiye ku mategeko kandi zikora kinyamwuga Abanyarwanda bose bibonamo. Iya kabiri gushyiraho gahunda zituma abaturage bose bagirira icyizere inzego z'umutekano aho kuzishisha. Ku birebana n'ububanyi n'amahanga buboneshe, iya mbere diplomasi ishingiye ku bwubahane, ku nyungu za buri wese kamuga buri gihugu no kubahiriza amategeko mpuzamahanga. Iya kabiri gushyiraho gahunda zo kwiyunga n'ibindi bihugu ubutegetsi buriho bwahemukishe. Iya gatatu
gukora ku buryo za ambasade z'u Rwanda zirengera inyungu z'abanyarwanda aho bari hose ku birebana n'itahuka ry'impunzi mu cyubahiro kwegera impunzi aho ziri hose zigasobanurirwa gahunda y'ubuyobozi bushya ya kabiri gutegura ibikenewe byose kugira ngo impunzi zishobore gutaha mu gihugu cyazo ya gatatu gushyiraho gahunda zo kwakira neza no gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse ibyo nibyo bateganyirije birebana n'izi ntego n'ingamba z'ihuriro nyarwanda bizafasha umuyoboke cyangwa se n'umundi muntu wese utagira umwanya wo gusoma inyandiko zose z'ihuriro nyarwanda akaba yabasha kumva mu magambo makeya icyo ihuriro nyarwanda rihishiye abanyarwanda byumvikane yuko hazabaho ibiganiro bisobanura neza ku buryo burambuye izi ntego n'izi ngamba z'ihuriro nyarwanda nababwiye ko zose zifite aho zihurira kandi ko zinuzuzanya mugira amahoro tuzatsinda Gervaise Condo umunyamabanga mukuru w'ihuriro nyarwanda arakoze umunyacyubahiro Gervaise Condo ku mu by'ukuri kuba kuri iyi radiyo nyine y'ihuriro nyarwanda agejeje ku banyarwanda bari kudukurikira intego z'ihuriro nyarwanda birumvikana ko mu bihe biri imbere zizagenda zisobanurwa byimbitse ariko rero byari ngombwa ko ibyo byumvikana reka dukomeze rero mu kiganiro cyacu tureba noneho nyine mumbabarire ku ruhande rwa leta y'u Rwanda aho uko mu by'ukuri bareba abanyarwanda n'uburyo babafata reka tubihere kuri iyi nama ya Unity Club. Unity Club murayizi ni wa muryango uhuza abayobozi abahoze ari abayobozi n'abafasha babo ikaba yateranye rero kuri uyu wa gatandatu Gushyingo umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri umushyitsi mukuru akaba yari madamu wa perezida wa repubulika Jeannette Kagame hakaba hari aho yagize ati mu nshingano zacu nk'intwararumuri nk'abayobozi by'umwihariko twiyemeje gushyira imbere ubunyarwanda abanyarwanda n'u Rwanda nk'isano iruta izindi zose twiyemeje kuba intwararumuri urumuri rudukura mu mwijima kuko aho umwijima uri hangirika byinshi wakumva aya magambo nibyo tumaze kuvuga ashobora gukeka ko turi kuvuga ibihugu bibiri bitandukanye nyamara nta kindi gihugu turi kuvuga usibye u Rwanda ibyo bavuga mu magambo nibyo bakora mu bikorwa usanga kenshi bitandukanye kuko muri kuri bo abanyarwanda ni abagendera ku murongo wo bifuza bafite ibitekerezo bitandukanye n'ibyabo abo ngo bagomba guhigishwa uruhindu hari aho yavuze ati nk'abanyamuryango rero iyo rero iryo koranabuhanga turiho turarikoresha tuzi ukuri kandi twabonye umusaruro wo kuvugisha ukuri kubana neza no kwimakaza ubunyarwanda hakenewe ko urwo rumuri twabonye turujyana muri iryo koranabuhanga tukarumurikira abarikoresha kugira ngo bamenye ukuri ukuri ni ukuhe rero nibyo ngira ngo tuganire kuri uyu mugoroba reka mbere kuri bwana Denise Rugendo ibi bintu byandi umunyarwanda byari bimaze igihe mu by'ukuri bitakivugwa cyane ariko aho umwana w'umukobwa witwa Rohuri Wase akiriwe muri ya komisiyo y'ababirigi ishinzwe kuzacukumbura ibyo ababirigi bagiye bakora mu gihe cy'ubukoloni umunyarwanda yarongeye irego barayegura batangira kumurega ibyaha biriho n'ibitariho ubwo mvuga ibyaha biriho n'ubwo ngo hari ibyo ibyaha bahimbye nyine n'ibindi mu by'ukuri bagerageza gushakisha hirya no hino bajya mu masano y'ahaturuka n'iki byose kugira ngo bigeza naho yewe Sena y'u Rwanda yandikira ngo Sena y'ububirigi kugira ngo uwo mwana w'umukobwa w'umunyarwanda akurwe muri uwo mwanya kandi barimo baravuga ngo bashaka guteza imbere umunyarwanda bashaka kuba urumuri barashaka kwimakaza ukuri ibi ngibi bikaba biteye impungenge ikindi ni uko nk'uko mubyumvishe muri aya magambo ya Madamu Jeannette Kagame mu by'ukuri ngo abanyarwanda ngo batavuga rumwe nabo ngo bafite ibite ngo bafite ibitekerezo bigamije gusenya ubunyarwanda n'ibyo u Rwanda rumaze kugeraho ndagira ngo ibi bintu nubwo byaganiriwe mu biganiro byacu by'ubushize twongere tubivugeho kuko ni ikintu cy'ingenzi cyane
kuko bigaragara nk'aho abanyarwanda bagomba kuba bafite uko babonwa n'ubaho ubunyarwanda wari we kuri FPR, abandi batari ibintu kimwe nabo bakaba ubwo bwenegihugu babutakaza. Ibi ngibi nibyo ngira ngo tugarure kuri cya kindi natangiye mvuga cy'umutimanama w'igihugu. Iyo umuyobozi mukuru nk'uyu nguyu ubundi ibi ngibi byajyaga bivugwa na Perezida Kagame, amagambo nk'aya akarishye twari tuyazi kuri Perezida Kagame, ariko urabona ko n'umufasha we noneho nawe yateye ikirenge muke n'abari hariya, kandi nk'uko bisanzwe nyine nta n'umwe ushobora kuvuga ati ariko mbona ibintu byagenda ukundi, bose niba no kuvuga ngo yego mwidishyi. Nagira ngo ibi bintu ugire icyo bitubwiraho, Bwana Denise Rugendo, wowe ubibona gute? Ubona atari ikibazo gikomeye cyane gikomereye abanyarwanda mu bihe biri imbere cyo kuba hari abayobozi bakomeza gushyira imitekerereze nk'iyi ngiyi mu banyarwanda, cyane cyane no mu rubyiruko, nk'uko byagaragaye ko urubyiruko rwo rwibanzweho muri iyi nama ya Unity Club? Ijambo ni ryawe, Bwana Denis. Urakoze cyane Kainijabo. Reka ahubwo ntangirire naho usoreje uvuga uti se urabona atari ikibazo gikomereye u Rwanda cyane, cyane cyane ziriya mvugo zabo usanga rimwe na rimwe zitanafasha mu bumwe n'ubwiyunge. Reka mbwira, icyo kintu ni ikintu gikomereye buriya butegetsi kandi buzanagisenya, kuko ibyo bavuga bihabanye cyane n'ukuri. Biriya iyo bari kuvuga ngo ubumwe n'ubwiyunge, urabona ko akenshi kubera kugendera muri kiriya kinyoma bizageraho noneho ubwabyo binisenya, kandi ni nabyo bizasenya n'iriya ngoma. Kuko mu minsi ya mbere iriya ngoma ikigeraho, byari byoroshye kugira ngo ibyo bintu ubicengezemo abantu, ukomeze urugo rwango, ukomeze uswanisha abanyarwanda, ukomeze ubatandukanye, igufasha ahubwo noneho no kubakontorora kubera ko wabashyizemo iryo terabwoba. Ariko biriya bintu iyo babikomeje bigakomeza nk'ariya bigeze, byatangiye kugaragara yuko ubwabo bazisenya, kuko abanyarwanda cyane cyane nk'urubyiruko, ubu ni nacyo kibazo basigaye bafite. Urubyiruko ntabwo uzakomeza kurushyiraho nka kiriya cyaha ngo cya jenoside. Wabonye ko nk'uriya mukobwa bavuze nk'ikintu bamurega kubera ko bamaze gucengerwa cyane n'amacakubiri. Hari umudepite umwe numvise kandi akunze no kugira amagambo mabi cyane, yigeze no gukoresha amagambo mabi yita urya mukuru wa Human Rights Watch, avuga ngo ni intera hamwe, ngiri yambwa y'intera mu bintu nk'ibyo, wibaza iryo jambo icyo ubundi yari ashatse no kuvuga. Kandi ugasanga ubundi mu zindi nteko ziba zinafite ethics commission, donc akaba ariho nka komite ivuga iti tuzajya tureba niba hari abadepite bitwara nabi, atari imyitwarire gusa yo hanze mu buzima bwabo busanzwe, ariko nko mu mvugo nk'izo ngizo. Rimwe nayo nigeze kumva anavuga yuko ngo uriya mwana ngo ashobora kuba yaronse ibibere ngo rya jenoside, amagambo nk'ayo ukabona baramwihoreye, ntibagire n'icyo babivugaho, bamwe ukabona bamwaye. None ukibaza uti ibyo bintu mu by'ukuri murumva niba munafite narya amategeko yanyu abogamye apfuye ngo yingenga bitekerezo, umuntu nk'uwo nta muntu wamusubije, nta muntu wamucyaye wamubwiye ati ibyo bintu ni ukurengera, tanga igitekerezo cyane cyane nk'umuyobozi uhagarariye abaturage, ariko we kurengera, kuko no muri abo baturage uhagarariye ujye utekereza uti se nk'abandi nabo bameze nkawe bo baraza kubifata gute, ugasanga ntacyo bivuze. Ikikwereka yuko ibyo bagiriya bizisenya ni uko ibyo bavuga n'ibyo bakora biratandukanye cyane. Bagitangira zira gahunda zabo niho uzumva ko bagira ayo magambo abenshi sinzi aba yanditse neza n'ayo mategeko yabo akaba yanditse neza cyangwa se bakayavuga neza, ariko mu by'ukuri atari cyo bashatse kuvuga. Kuko iyo banavuze ngo ndi umunyarwanda, urumva ni ibintu bivugitse neza ndi umunyarwanda, ariko ugasanga inyuma hihishemo ibindi by'amacakubiri bya division byo kugira ngo bakomeze bashyireho abantu bamwe iterabwoba, bakomeze bumvishe. Ibyo rero ni nabyo byerekana yuko byanze bikunze urubyiruko ruzagera aho ngaho icyo kinyoma bakomeza kukibagurishaho ntikibe cyafata. Ikindi cya kabiri, niba nka buriya mu by'ukuri baba bababajwe nk'uko wari umaze kubivuga ati
utagendeye mu kwaha kwabo utagendeye mu binyoma byose ngo akoma amashyi by'uruzi byose abimire bunguri ubwo ngubwo afite ingengabitekerezo afite ibitekerezo byo guhungabanya umutekano umuntu yamubaza nk'uriya mudamu ati Kizito Mihigo yahabye imidari bamureze ko yari afite ingengabitekerezo ntabwo mu by'ukuri yashakaga ubumwe n'ubwiyunge bwa nyabwo katakomeje ngo amushyigikire katakomeje ngo bamufashe bakomeze barebe ukuntu ubwo bumwe n'ubwiyunge ntibube gusa reka ntabwo wewe uvuga ngo ngewe ngo ndi bwiganire ngo ndi bwiyunge ngo n'uwo tuvuga rumwe gusa ngo ngiye kwiyunga ngo n'abana banjye ngo n'umugore wanjye abo muvuga kimwe abo muri kimwe ngo nibo muri bujye kwiyunga ahubwo nabo ngabo ari kwita yuko bo ngo bafite ibitekerezo ngo bitari bizima abo nibo ahubwo yagombye kwiyunga nabo abo nibo bagombye kuvuga bitari ariko nabo ngabo nabo ni abanyarwanda reka twiyunge nabo reka turebe uburyo n'ibyo bitekerezo byabo dushobora kuganira nabo dushobora kumva ese kubera iki batekereza gutyo ese kari abanyarwanda nimwe umubyeyi waba ufite abana akaba bafite nyine muri iyo nzu ye umwe cyangwa se babiri abirya batuvugaga mu ivanjiri akaba yarabaye niba abo ngabo barabaye ikirara ariko nibagerageze bavuge bati ni gute abo bandi bo twabagarura mu rugo baza mu rugo ariko muri uko kubagarura mu rugo ntabwo bagomba kugaruka uko wewe ubishaka kuri terime zawe wagombye kuvugana nabo ukareba uburyo nabo bagaruka ukareba uburyo nabo bagira uruhare mu buzima bw'igihugu bagira uruhare mu buyobozi bw'igihugu cyabo bakiteza imbere bagateza imbere n'igihugu cyabo n'abanyarwanda muri rusange ariko gukomeza nk'iyo mvugo kuko ni nka zirya mvugo urabona zigera aho zigasaza ni nka zirya mvugo hari abayobozi bajyaga ku butegetsi basimbuye abakoloni noneho bagakomeza bakavuga abakoloni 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 noneho bikagera bakamubwira bati abakoloni bamaze imyaka 50 baragiye bamaze imyaka 30 baragiye uwo mukoloni se niwe wishe ekonomi y'igihugu niyo babazaga Mugabe umuntu wese ushatse kujya muri opozisiyo akamwita ko ari umukozi w'abakoloni abakoloni ariko hari aho bigomba kugera ukavuga uti iyi ntero iyi suroga yanjye ntago ikigendanye n'igihe biriya bya FPR rero biriya bintu kuko bo niba mu by'ukuri bashishikajwe n'ubumwe n'ubwiyunge ikintu cya mbere ni uko bagomba ubuyobozi bugomba guhinduka uburyo banadefinisha icyo kibazo bigomba guhinduka uburyo noneho bo bashobora no kuba bacyaprocinga bagerageza kugishakira igisubizo bigomba guhinduka ntabwo ushobora kuzavuga yuko icyo kibazo wakibonera umuti kitanyuze muri politiki iyo politiki rero iba igomba guhinduka ikaba ikuzi abo bantu bo hanze nabo bakataha iwabo bakagira uruhare mu buyobozi bw'igihugu cyabo ubuyobozi bugahinduka ntibukomeze kumva yuko umuntu wese agomba kugendera mu murongo umwe kandi wanditswe na FPR cyane cyane ko n'uwo murongo noneho atari wo umurongo mubi ntabwo rero ibyo ngibyo bishoboka ni icyo ngicyo nakivugaho umunyamakuru atere kugira ngo na bagenzi bange mbahe umwanya nabo bongere ibitekerezo murakoze urakoze cyane bwana Deni ibyo nibyo byandi twavugaga rero tutangira tuti iki igihugu mu by'ukuri nta mutima nama kigifite ibintu biragenda bigana habi umunsi ku wundi bikaba bitangaje rero yo umuryango nkuriya witwa ngo unit club uvugirwamo amagambo nkariya mu by'ukuri atajyanye n'izo ndangagaciro za unit akaba ari ibintu rero biteye kwibaza ariko akaba n'ibintu bishimangira nyine impamvu binasobanura impamvu abantu bamwe na bamwe bagiye bafata nyine iya mbere bakavuga bati ibi bintu tugomba guharanira ko bihinduka ndagira ngo mu ijambo bwana Ipimake nta mushobora nawe numve icyo avuga kuri iyi ngingo bwana Ipimake ijambo ni iryanyu urakoze bwana Kareja abo reka nshimire Denise Rugendo uburyo asobanuye kuri ayo magambo ya la Colonel Dame Jeannette Kagame no uko ibyo bavuga byose ari ibintu baba bashaka kwereka rubanda ariko ibyo bakora bigatandukana amfite unity club ukurikije kwikora
n'umuryango w'amahano hariya niho bajya kuvugira gahunda kirimbuzi baba bafitiye abanyarwanda ariko bakagenda bakavuga iki kimwe bakavuga ikintu cyera bakavuga n'ikindi cy'umukara icyarimwe atabo bantu batavuga rumwe n'abashaka gukenya igihugu no kubahigisha uruhinja ahangaha nagira ngo ngaruke ku kintu cyatambutse uko nuza serigenege yavuzeho nawe wavuze ibyerekeranye n'uriya mukobwa rero wase bo sena yandikiye nkabona yamuremye ku myaka ye yakubyaye bande yakaba ari n'umwuzukuru we akandika agafata umwanya igihe cye ahemberwa n'abaturage imisoro ya leta arimo kwandika ku mwana ngo ntagomba kujya muri komisiyo mu gihugu cyamwakiriye urwo rwanda nta ruzi uriya mwana uko bigaragara ariko mu gihugu cyamwakiriye cyamwigishije kikaba cyamutuye mu bahanga bashobora kuba bagira icyo bakora ku kintu iki n'iki komisiyo y'u rwanda abo banyarwanda bajya kwivanga mu bintu bitabareba birebana n'ububirigi ububirigi ko bwatoye iyo komisiyo ko yatoye abahanga bazi mu bijyanye n'ibi n'ibi u rwanda rujya kwivangamo rute ariko ibyo byose nk'uko cyerugenda yabivuze ndumva ari rukambara umudepite buri gihe ucira ubumara ntabwo ajya ashobora kuvuga ikintu kizima buri gihe acira ibintu avuga ibintu bimeze nk'ibya wa wundi cya giparafu bwana pimaki ko amajwi yawe ari gusohoka nabi mwaba mufite headset cyangwa oya nta kibazo ubungubu aracyasohoka nabi bisa nk'uwongera ijwi gatoya mu kanya ntabwo twakumvaga neza ni ubungubu uranyumva ubu ndabumva narindi mu kuvuga kuri depite rukambura uvuga ngo uwo mwana ngo yose amashereka y'ingengabitekerezo n'ibiki byose noneho akabivugira imbere ya muremye ufite abana be abuzukuru batsindi ku bwabo ubwo se abantu bagiye muri iyo logike bagatekereza gutya abo bana bazakandagira twebwe ntabwo ariko dutekereza twemera ko buri mwana yivukira kandi n'abo babyeyi ba roruwase nta cyaha tubaziho urumva kuvuga rero ngo bagiye guhora umwana kubera ko batamushaka gusa ngo kubera ko avuka ku bantu batavuga rumwe na leta ibyo bintu ni imyumvire mikeya n'ibya bindi tubagaya nyine ariko tugomba turabibagaya kandi tuzanabibagamburuzaho kubera ko umunsi twabashyize impande tukabashyiraho aho bakwiye kujya aba bose bazagenda basubiza ibyo ngibyo n'uriya muremye niba Kagame araba atamufunze nawe azabisobanura atubwire uburyo abana be bakwiye kuzira ko ari abuzukuru ba sindi ku bwabo atubwire uburyo uroruwase akwiye kuzira ko ari uwa kanaka kubera ko kanaka atavuga rumwe na leta ese kutavuga rumwe na leta ni ukwanga igihugu ibyo bintu bakwiye kubitandukanya bakwiye gutangira gutekereza bagashyira ubwenge ku gihe ibyo kwirwa bashyize indabashure imbere yabo birwa bavuga ibintu bivugwa n'ibitavugwa birwa bacamakazwa imbere ya Kagame bavuga amangambure inda zikabavugisha ibyo batagombye kuvuga ari abagabo ari n'abasaza ni ibintu biteye ubwoba naho kugaruka kuri Nyiramongi we ibyo yivugira ari ivugira ibyaga byabo nyine ibyo ni umuterambabazi arajya kuvuga iby'umugabo yumva nyine kugira ngo bakomeze bahahe bakomeze mvuza umuntu wawe umeze uko bagushaka bwana Gisele ndumva ari cyo nabivugaho urakoze mu by'ukuri bavuga ikintu n'ikinyuranyo cyacyo ndagira ngo gusomere amagambo amwe n'amwe yavuzwe na madamu Jeannette Kagame yavuze ati ubunyarwanda ni isoko tuvamo isano muzi yacu ni urumuri rudususurutsa si ikibazo kidutwika ni urumuri rutumurikira maze abarwose rukabarinda gutsikira no kuyoba mu rugendo rwiza twiyemeje ni urukingo ruhora ruzamura ubudahangarwa bwacu kugira ngo tudatatira igihango cya ndi umunyarwanda
iyo wumvise amagambo nk'aya bwa nipimake ukareba n'ibikorwa na ahangaha siho uhita ugira ubwoba cyane uvuga uti bishoboka bite ko abantu b'abanyabwenge hari harimo abanyabwenge benshi bafite za PhD abandi ni abantu bize mu mashuri atandukanye hirya no hino ku isi ni ukuvuga ngo bagize n'amahirwe yo kugira yo kubona uko abandi baturage bo mu bindi bice by'isi babayeho uburyo baharanira uburenganzira bwabo iyo ubonye amagambo nk'aya ngaya avugwa n'umuyobozi ariko mu bikorwa hakaba hakorwa ibintu birebwa na bose bibonwa na bose ko harimo akarengane bariya bicaye hariya mu myaka yashize hari hicaye Pierre Damien ndabyibuka ndetse na Mutagatifu Kizito Mihigo yabyanditse mu gitabo cye yavuga uburyo igihe batangizaga nyine ikibazo iki kintu cyandu umunyarwanda mu bantu b'ubwoko bw'abahutu bagiye bakavuga ko ngo rwose basabye imbabazi mu izina ry'abahutu kubera ibyaha bakoze hari harimo n'uyu nguyu Damien Habumuremyi hamwe na ngira ngo na Rucagu n'uwitwaga Filiberi wari muri minisiteri y'urubyiruko na Bamporiki birumvikana ariko kuba bari baragiye mu murongo wa Unity Club none umuntu bari bari kumwe ejo bundi ubu ngubu ni barimo baramuca amande ya miliyoni 860 na zingahe yarangiza akavuga ati ubunyarwanda ni isoko tuvomamo isano muzi yacu iryo sano rigaragarira he bwa nipimaki iyo unity bavuga igaragarira he niba umwe muri bashobora kugaraguzwa hagati nabo ubwabo mwene kare yakagene ikindi na yaye masomo dukwiye kubikuramo ni nacyo cyane ngira ngo dushimangira hanga muri kino kiganiro bwa na ipimaki ijambo ni ryawe amasomo nta yandi no n'ibyaro nitwavugaga tuti nkone kubise mu kibo yirenze urugo ukumva ko bitazakugeraho ibyo no kumenya nabi Kagame kandi no kwirengagiza barebye bahere kuva ku munsi wa mbere kugera kuri ubu ngubu ninde Kagame yigeze atinya cyangwa yigeze adahangara ngo amugirire nabi kandi barakoranye neza kandi barakoranye igihe kirekire baratangiranye ninde n'umwe ese batubwira aho abana barwigeme uko bafashwe bari cyangwa umugore we cyangwa nyina warwigeme uko bafashwe nibura duhere kuri abo ngabo abana babo nyenyezi y'abadamu babo n'ibiki byose aho turabazi bambe abantu bazi uko bigize ihanzwe rero wa mugani rero nkaho nyungo biraburira ku nyange ngo birabonekera ku kiyoni biraburira no kuri abo ngabo bose bikaza ibyo rero byo kuvuga ngo bafitanye isano ibyo nyine ni igipindi baba bakubita ngaha nagira ngo aya magambo ntabwo nyiramonje ubwe yayibonera ntabwo mvuga ko umunyabwenge uretse ntabwo mbona ko kwiza bitagambanira abana baniga impinja bagira gute nta bwenge mbonyemo ariko aya magambo nayo Bamporiki yamwandikiye kubera ko nta wundi ushobora kugira ibipindi bingana kuriya nizo zandi umunyarwanda niwe wazizanye akajya kuziririmba basaba imbabazi bona Bamporiki n'abakunyimba n'abandi b'abahutu bose bari bari muri guverinoma warabibonye ko bose bagiye kugenda nari nibagiwe uyu nkorakoro ari we Makuza wagiye kuvuga ko se isi ari imbwa kubera ko ari mu bakoze revolisiyo kandi akaba bisabira imbabazi ubwo bumwe bw'abanyarwanda iryo soko bavomaho aho bamwe bagomba kujya kwita ba se imbwa aho bamwe bagomba gusaba imbabazi z'ubwoko z'uko bavutse iryo soko bavomaho rimwe n'irihe bamwe baravoma tobamye harimo uburozi abandi bakavoma urubogobogo maze barangiza bakavuga ngo bavonye mu iriba rimwe ibi ngibi bipfa ko byumvikana kandi abandi baravoma bahatiwe kuvoma aho bavoma kugira ngo babyumve kimwe rega iki ni igihugu giteye ubwoba bwa Nigeria aho umuntu akubwira ati byumve nkanye n'uwanga niwanga nkwice emera kubaho nk'uko nkugeneye niwanga nkwice ni ibintu bigomba guhinduka niyo mpamvu urugamba turiho rwo kuvugurura imitekerereze y'abantu no kugira ngo n'imikorere izahinduke ni urugamba turiho dushikamyeho kandi twemera ko tugomba gutsinda mubona bwangu kubera ko tutagize u Rwanda rwakorama neza kubera ko umuvuduko aka gatsiko kariho ko kurumanura mu manga ni umuvuduko munini cyane
iyo rero akaba ariyo mpamvu natwe tugomba gukaza uwo muvuduko tukarusha uwabo dukora ibyiza nubwo akenshi na kenshi biba bikomeye kurusha gukora ikibi gukora icyiza bijya kirakomera kurusha gukora ikibi kiri ubuta ari nko gusenya bo barimo gusenya twebwe turimo gushaka kubaka kandi n'ubushobozi ari bukeya ariko kubera ko turi kumwe n'Imana Imana iri ku ruhande rwacu kandi turi mu kuri nta kizatubuza gutsinda byanga byakunda ugana urakoze urakoze cyane make muri make sinzi icyo nakubwira reka nibutse wenda amagambo amwe nkunda cyane yo mu ndirimbo ya Spiriyani Rugamba avuga ngo dore imvura iracitse nyakizuba imaze gucana inzara ibambiye ku muryango muze tujya akanama turore uko twikiza amakuba ndabona ariho ibihe bigeze bwa nepi make reka ijambo n'abandi kugira ngo dukomeze tugana ku ngingo ya gatatu ari nayo ya nyuma ndagira ngo nongere mbaze gatoya bwana Denise Rugendo bwana Denise Rugendo wabonye ko bari mu iyi minsi urubyiruko rwitaweho cyane wumvishe amagambo Perezida Kagame yabwiye bariya bari bagiye ngo urubyiruko bitoza kuba abasirikare wumvishe ibyo Madamu Jeannette Kagame avuze urubyiruko rurasa nk'uri kwitabwaho mu by'ukuri abari ku butegetsi basa nk'ababona ko bakoze amakosa atagira igaruriro bakaba bagira ngo urubyiruko wenda ruzabarebe ingabo ibakingira ubona ari mahirwe y'uko urubyiruko rushobora kuzirengagiza imitego bashaka kubagushamo urubyiruko rukazifatira ibyemezo byarwo bitarimo amarangamutima y'aba bari ku butegetsi mu by'ukuri bashaka kugira ngo urubyiruko bari rwo ruzabakingira igihe kizaba kigeze cyo kugira ngo babazwe ibyo bakoze ijambo ni ryawe bwana Denis urakoze cyane Axel Kanijabo njyewe reka nizere yuko kuko bibutse ibitere kubasheshe urabona u Rwanda no muri Afurika nuko abaturage benshi bibanze mu rubyiruko mu Rwanda umubare munini uri hasi y'imyaka 30 ushobora no kuvuga yuko nk'abari hasi y'imyaka 35 bashobora kuba banageze banarinze nka 70% ibyo by'abanyarwanda bose abo rero nk'uko n'ubundi abanyarwanda bivuga ni rwo Rwanda rw'ejo abenshi rero muri abo bo ntabwo bigeze bavutse akenshi nuko bavutse iriya ngoma igifata ubutegetsi cyangwa se mbere gatoya hakiri iyo mirwano cyangwa se bakaba icyo gihe bari bakiri batoya cyane ku buryo abenshi babaho udashobora ntaho bashobora guhurira tuvuge n'amateka y'izindi ngoma zabanje bashobora kubyumva bakaba batahuriye n'amateka ikibazo rero bari abafite kandi n'ubwoba banafite ni uko bo bagendera mu kinyoma none muri uko kugendera mu kinyoma ubu rubyiruko ruri kugenda rukura ruri kugenda rukurira mu iterambere cyane cyane muri iri terambere rya za tekinoloji mu iri terambere riri kugenda riza akenshi iyo rije ntago nta mupaka rifite nubwo rero nka Kagame buryo bwe yirata cyane na bariya abantu bo mu gatsiko n'intore ngo u Rwanda rwateye imbere ngo abantu bose basigaye bafite za telefone ngo interineti ngo dufite za G4 G5 ni byiza rimwe na rimwe na byiza ku rubyiruko kuko rutangira kubona uko abandi babaho rutangira kuvuga ati muri Amerika hari amatora ese barwanye ese uyu muntu yatsinzwe none se uriya mu perezida wari uriho ashobora gutsindwa yashakaga indi manda akavaho bakabibona ese abandi baratora abandi bahitamo buri wese bakavuga bati ijwi rye rigomba kugenda gutya uburenganzira bwa muntu ese uburenganzira bwa muntu burya burubahirizwa haba ubutabera ntabwo bagenda ngo babishyire umuntu buri muntu wese aba afite umuhagarariye uwo bagize izo ndangagaciro ziri universal ziri universal bagatangira kugenda noneho ubwabo bazibona bakatangira kugenda banareba ibyo ubwo butegetsi buvuga n'ibyo bukora nibyo kera byabaga byoroshye yuko abantu batabashaga gukurikira n'uwabaga afite nka radiyo kumva radiyo yabaga ari umuntu ukomeye
mu rusisiro ahantu abantu babaga ariko ubwo uru rubyiruko ruri kugenda rujya ikibazo bari yaribo bazagira ikibazo bazagira ni uko ibyo bipindi byabo bitazajya bihura n'ukuri on the ground donc nibiri kuba nibiba kuko ushobora kubwira umuntu ati njyewe nateye imbere ariko uwo mwana akabona nta kazi ari kubona cyangwa se bati mwese abanyarwanda mwese murangana akabona hari abana bo mu gatsiko gusa bajya kwiga hanze bahabwa imirimo ikomeye yo hejuru bakabeshya ngo habaye ipiganwa none nibwo bagero bakavuga bati ariko biriya bintu bari kuvuga urabona nka ririya jambo ukuntu ubu ryamaze kumera nk'aho ryabaye nk'ijambo ryo mu Kinyarwanda n'abayobozi banarikoresha ngo gutekinika nk'igipindi ngo siyasa ibyo bintu nk'ibyo bigenda biganisha muri ibyo bintu bimeze nko kutagira ubunyangamugayo kubeshya ku guhimba ibintu kuvuga ibintu ariko mu by'ukuri uzi ko ibyo bintu atari byo nawe utabyemera nubwo biri kuvugika neza ariko atari byo uzakora byanze bikunze rero ni nabwo ubwoba burya banafite kuko byanze bikunze bazageraho noneho bavuge bati ibi bintu rero twebwe ntabwo dushobora gukomeza kugendera muri ibi bintu dore twebwe twifuza ko ibintu byagombye kumera gutya noneho niba nabivuga ariko batari kubishyira mu ngiro babe bahura n'ikibazo cy'uko nk'urwo rubyiruko rudashobora kugira ikindi rero ni uko urubyiruko burya ni nabo banafata za risike zo kuvuga ati reka ibi bintu bigomba guhinduka niba bidahindutse ku neza reka tujye mu muhanda reka urubyiruko nirwo rufata na za risike zo kuvuga ati oke tujye guhangana ntabwo ari nk'urya muntu wamaze gusaza niba byararangiye icyo rero ni nacyo kibazo burya banafite cyane ahubwo niba mu by'ukuri bajya batwumva umuntu inama yabagira ni ukuvuga ngo igihe kirageze cy'uko bahindura umuvuno igihe kirageze cy'uko bavugisha ukuri nk'abo bana bo bazagera bajya bavuga bati turashaka kumenya ukuri turashaka kumenya amateka nyayo turashaka ni nka kuriya iriya komisiyo yashyizweho hariya mu Bubiligi twavugaga kuri uriya basabye n'uriya mukobwa w'umunyarwanda ngo nawe abe yagiramo uruhare kuko hari abiyifuza kuvuga gato ariko icyo gihe nubwo cyarangiye turashaka kumenya ukuri hari ibyabaye dushobora kuba tutazi dushobora kuba tutarabwiwe kubera ko ubwo bavuyeyo twizera yuko nta nkumi yivuga nabi nta nkumi yireba ngo ivuga ariko ngo ugende mubi ubwo rero nabo bivuze ibigwi gusa bashobora kuba batarigeze bavuga ibitaragenze neza kandi babaga barakoze cyangwa bagizemo uruhare none nabyo bikavuga kandi ati dore hari ibyiza wenda mwakoze ariko dore n'ibindi bibazo mwateje dore n'ibindi bitari byiza byakozwe noneho bikajya muri ayo mateka rusange nabo rero urubyiruko ruzageraho byanze bikunze ni naho mvuga ko FPR ubwayo izageraho ikagonga igikorwa kuko bizageraho bavuga ati ibyo bintu bya siyasa ibyo bintu by'igipindi byo kutavugisha ukuri ibyo bintu byo ku amateka ni ibintu byahise ni fade past kandi amateka y'ibihugu byose n'umuntu wese aba arimo ibibazo akaba arimo n'ibihe byiza haba hari ibyo wakoze byiza n'ibyo utakoze byiza hari ibyo mu bihe byiza wanyuzemo hakabaho n'ibihe bitari byiza umugabo aranyuzemo ntabwo rero ufata amateka ngo ugende usimbuka ngo uvuge ngo ngiye nahise niga university ariko ntuvuze ko wabanje no kwiga mu mashuri abanza ukajya mu mashuri yisumbuye nawe ukabona ukajya ntabwo wagenda usimbuka ngo wifatire ibyiza gusa niyo mpamvu icyo gihe nk'urubyiruko rero ruzakomeza kugenda rubaza nk'ibyo bintu ruzakomeza ubungubu ubu muntu none asigaye areba amakuru ari kubera aho ariho hose muri Amerika mu Bwongereza nk'iki cyorezo cya COVID abantu babaga babikurikira uko bimeze ahandi muri Amerika byakomeye mu Bwongereza noneho nabo bafashwe byakomeye aha naha byakomeye bakabireba ku matelefone yabo bagakurikira amakuru ibyo rero nibyo biri agatsiko gafitiye n'ubwoba ni nayo mpamvu buriya katangiye kugira kuko kafite ubwoba yuko urubyiruko nirumara gusobanukirwa neza ruzatangira noneho gusaba ko hari ibintu byahinduka kandi natwe rero ni nacyo twifuza yuko urubyiruko rwagombye kuzagira uruhare rukomeye mu mpinduka y'ubutegetsi bw'igihugu abanyarwanda nabo bakabaho mu bindi bihugu abanyarwanda reka twe no kwigereranya n'abanyamerika cyangwa se n'uburayi n'ibihugu ariko bakaba banagira
n'ubwisanzure bukeya bashobora no kurebera no mu bindi bihugu no mu bihugu byacu by'abaturanyi mu bihugu haba muri bari abaturanyi bo muri Afurika, yaba muri Uganda, yaba mu Burundi, yaba muri Tanzania, yaba muri ke wambwira ahantu amatora aba abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi nabo bakaba bari aho bakavuga bagakora kampanye utsinzwe nta kibazo atashyizwe muri prison bazajya bavuga bati se ni twebwe gusa bagomba gushyira muri prison noneho bagatora umuntu ndetse twasubiye Buganda Denis ukiri ku matora ndagira ngo kantu katancika ukiri ku matora nsinzi niba warabisomye wasomye inkuru nyine banditse ngo aho bavuga ngo ibiganiro byo mu rugwiro bavuga nyine intambara ikirangira ko abantu bose batifuzaga kuzongera kujya mu matora kubera ko ngo amatora yagiye abaho ngo mbere atigeze abaho muri demokarasi ngo hiyamamazaga umuntu umwe nta wundi wari ufite uburenganzira bwo kwiyamamazanya nawe bakavuga ko kandi abantu batoraga mu by'ukuri batazi ibyo batora batacengiwe na demokarasi ahubwo umuntu akibazaho ibyo bintu bari kubyandika icyo bari bagamije niba bashaka kwemeza ko ubungubu none aribwo dufite demokarasi aribwo abantu biyamamaza mu bwisanzure bagatora mu bwisanzure nk'uko wari ubivuze rero timureba ahandi no ku baturage uburyo amatora aba abaturage bakihitiramo ababayobora ubwo nagira ngo ako kantu katatwika Bwana Deni gifite igitekerezo cyawe nakabonye nabisomye numvise ari ibintu bitangaje kuko FPR nubwo yabeshyaga muri zirya ngingo zayo na Kagame ngo bagiye kuzana demokarasi ariko nibaza impamvu icyo kintu bakomeza kugitinya cyane kitwa amatora gutora kwihitiramo umuyobozi kubera yuko uwo muntu witiwemo n'uwo muyobozi ashobora none no kuvugira umuyobozi ntabwo icyo gihe azaba avugira Kagame wenyine ntabwo azumva ko we hari afite inshingano gusa kuri Kagame yifite ku muturage kuko aranavuga ati wewe ushobora no kugenda ariko njyewe nshobora gukomeza gusigara ndi kuvugira uwo muturage ibyo rero niho usanga sindi impamvu icyo kibazo uretse ko n'ubundi ntabwo bishoboka ntabwo FPR ishobora kuzemera kuba yazana demokarasi ngo ireke abaturage bisanzure ireke abaturage bagirizwe kandi rero n'iki sinumva n'impamvu babatinya kuko burya demokarasi ntabwo itangirira ku matora ngo irangire ku matora gusa ni n'uburyo bwo kuyobora kuko ntabwo uretse ko idashobora kuvuga ko biriya byo kwikubira usanga umuturage nta jambo agifite nibyo bo bifuza kubera yuko baba bavuga bati ntabwo n'ubundi tushaka kuba twakwifuza gusubira kuri uriya muturage ngo tumusabe yuko yatwongera manda tumuhe raporo tumusobanure ibyo twakoze n'ibyo atuyongere atugire atwevaliwe arebe niba koko ibyo twakoze ari byo nk'ibi abanyamerika barimo no mu bindi bihugu barimo ariko rero icy'ingenzi igishimishije ni uko bayikunda batayikunda ubu ngubu n'urubyiruko nibyo bizasaba nibyo isi isaho igeze naho ngaho isi ntabwo ikiri muri kirya gihe cy'ubwami kirya gihe cya za kudeta kirya gihe cya za dikitatire n'abariya nabwo nubwo batayikunda nubwo baba bicara mu rugwiro bakavuga batari ibyo bintu by'amatora umuntu wabikuraho ariko niyo bari kuvugana n'abanyamahanga niyo bari kugira byanze bikunze bakomoza kuri icyo kintu ngo demokarasi ngo amatora kubera nubwo bagenda akaba fihitse bakaba batabyemera ariko nibyo bavuga kuko bazi ko ubu isi yose nibyo bigezweho ubutegetsi buhawe n'abaturage bugakorera abaturage kandi bugashyirwaho bukanakurwaho n'abaturage barabizi rero niyo mpamvu byanze bikunze n'urubyiruko ni nabyo bazajya basoma mu binyamakuru mu mateka baba bashaka kubihishira n'iki ku buryo rero baba bafite ubwo bwoba kandi byanze bikunze niho baba bagomba kuganisha kuko nibyo bigezweho ntabwo ari kirya gihe cya za kudeta cyangwa se igihe cya za dikitatire cyangwa se igihe cyo kuvuga ngo ubwami ibyo ngibyo biba byararangiye ku buryo ubwabo nibatahindura byanze bikunze urubyiruko n'abandi bifuza impinduka natwe twese tuzakora uko dushoboye ku buryo u Rwanda atari icyo gihugu cyonyine kigomba kubaho kiba muri dikitatire nk'iriya mu ngoma y'igitugu nk'iriya ahubwo ko n'abaturage nabo bagomba byanze bikunze kugira ijambo rikomeye ku bayobozi babo urakoze cyane
Urakoze cyane bwana Denis Rugendo, abaturage bagomba kugira ijambo rikomeye ku bayobozi babo. Twatangiye twerekana uburyo igihugu cyacu mu by'ukuri nta mutimanama kikigira. Ibyo umaze gusobanura byose biragaragaza ko abantu batarnye hariya muri kiriya gihugu, kandi abantu nibareba nabi ibintu bizagera iwa Ndabaga bizaba bitagifite igarubiro. Ariko ndashima Imana ko hari ababibona kandi bakaba bagerageza kubivuga batuye, kugira ngo bashishikarize Abanyarwanda bababwira bati nyabuna ni mutabara igihugu cyanyu kuko kigeze ku bwa burembe. Wavugaga rero ibijyanye na demokarasi, abaturanyi babo demokarasi rwose bamaze gutera intambwe iri imbere. Perezida wa Tanzania John Pombe Magufuli yatorewe manda ya kabiri. Mu kindi kibazo rero gihari muri ya Rwanda ni uko urabona hari ikibazo kijyanye n'ububanyi n'amahanga, ariko cyane cyane ububanyi n'abaturanyi. Umupaka w'Ubugande n'u Rwanda ngira ngo imyaka igiye kuba hafi ine ufunze. U Burundi nawo ntitwavuga ko ufunguye kuko ubuhahirane rwose nta buhari. Muri Congo ho ni ibibazo by'intambara, umupaka ufungurwa iyo haciye ingabo zigiye muri Congo kwica abantu. Umupaka na Tanzania nabwo mu minsi ishize mwagiye mwumva ibibazo byagiye biba kubera ibibazo bya Covid no gushaka u Rwanda gushaka gutanga amategeko hose mu karere. Sinzi rero niba ibyo bibazo byose iyo bikomatanyirije aribyo bituma u Rwanda rugeze aho noneho n'abaturanyi bagira urubanza ntirubashe kwitabira. Mwabonye ko Perezida Magufuli nyine yarahiriye manda ya kabiri, nta muntu wo mu Rwanda wagiyeyo. Reka mbasomere wende inkuru nasomye ku gihe, aho bavuga ngo nyuma y'intsinzi kuri uyu wa gatanu ugushyingo, Perezida Magufuli yarahiriye kuyobora iki gihugu. Iyi nkuru rero iri mu gihe.com, inkuru ndi kubasomera. Bakavuga bati ni mu muhango wabereye kuri stade y'igihugu, kuri stade y'igihugu iri Dodoma, witabirwa n'abanyatanzania babarirwa mu bihumbi. Ni umuhango kandi witabiriwe n'abanyacyubahiro batandukanye barimo Minisitiri w'Intebe w'u Burundi Alain Bunyoni, Vice Perezida wa Botswana Silumba Chogwane, na Minisitiri w'Intebe wa Mozambique Carlos Agostino do Rosario. Uyu muhango kandi wanitabiriwe n'abandi ba perezida bayoboye Tanzania barimo Ali Hassan Mwinyi na Jakaya Kikwete. Barangije bibagirwa gushyiramo ko uyu muhango wanitabiriwe n'aba perezida b'abaturanyi harimo Ubugande, hakaba harimo ndetse ngira ngo n'uwa Kenya yagiyeyo na perezida wa Zimbabwe yanafashe n'ijambo. Ibi ngibi nk'abanyeka ko babyihoreye babishaka kuvuga kutagaragaza ko n'abakuru b'abaturanyi bagiye muri uwo muhango. Tukaba tunibutsa ko Perezida Kagame yari nayo kugeza kuri uyu munota ari we uyoboye umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, akaba rwose ubundi atagombye kubura muri uyu muhango cyangwa se ngo abe yagize n'intumwa yoherezayo, yaba Minisitiri w'Intebe cyangwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga. Ni ibintu biratangaje rero kuba u Rwanda rugezeho. Twajyaga tuvuga tuti wenda Tanzania aho baracyafite uburyo babanye, ariko ibi ngibi bitangiye gutera ikibazo. Ndagira ngo mbaze bwana Epimake, muri wa mutima nama nyine igihugu cyabuze, reba aho bigeze noneho no muri no mu baturanyi ntago umwuka umeze neza mu by'ukuri. Ndagira ngo mugihe nshakisha mikoro yawe ngo nyifungure mwihanganye gato ndebe bwana Epimake ahantu yaba aherereye kuko mbaye nk'umubuze. Ndakubonye bwana Epimake, ndagira ngo iki kibazo kitubwireho. Twavuze byinshi, twahereye ku manza twabonye ko nta kigenda, turangije tujya ku by'umuco biriya twavugaga by'ubunyarwanda twabonye ko nta kigenda ari igipindi gusa. Ubwo nirengagije kuko tujya mu bijyanye n'imibereho y'abaturage cyane cyane bijyanye n'ifaranga n'imari, kubera ko byaganiweho cyane mu iki cyumweru cyashize, ntabwo ari ngombwa ko tubigarukaho. Abaturage nyine bararembye bageze ku buce. Noneho tugiye no ku muhanyi n'amahanga, urabona umuhango nk'uyu nguyu wa Perezida Kagame ntagiyeyo cyangwa ngo agire umuyobozi mukuru yohereza hariya, ni ibintu bidasanzwe ariko bifite icyo bishaka kugaragaza. Ndagira ngo iki kibazo nawe ugire icyo tubwira aho bwana Epimake, ijambo ni iryanyu. Urakoze bwana Agaseri Kanijabo. Ndagira ngo nk'uko wagize neza kudushyiriraho audio y'umunyacyubahiro Chondo Gervais, Secretary General w'Ihuriro Nyarwanda, avuga intego n'ingamba z'ihuriro nyarwanda. Intego ya gatanu yavuze ko ari ububanyi n'amahanga buboneye. Rero tuvuga ko icyitwa ububanyi n'amahanga mu Rwanda cyabaye ubushwanyi n'amahanga, nahangana niho bigaragara. Umwana baramubwiye bati kubita uwo wanga, kubita uwo basangira,
ntabwo numva ukuntu u Rwanda rwatinyuka kutagira umuntu rwohereza muri uriya muhango kandi mu bihugu bine bikikije u Rwanda ari wo mupaka wonyine ukinguye uhahira u Rwanda utuma ibicuruzwa binyuraho. Ibyo rero ntawo bitandukanye na bya bindi ujya kwituma ari mu guhinga akituma hari buteme ni cya kimwe neza neza. Nibo yakagombye kubanira neza, nibo yakagombye kugenda agatsura umubano kugira ngo ibintu bizakomeze. Ariko abandi ntabwo bazi igihugu icyo ari cyo, bazi ubuhahirane icyo ari cyo, ntabwo babikorera kwihimura cyangwa kuvuga ngo banze kugira uwo bohereza ngo reka tuzafunge imipaka. Oya, igihugu non seulement cyungukiramo mu byerekeranye n'ubuhahirane n'imisoro n'ibiki byose. Ikindi ni uko ntabwo bo bagira umutima, ntabwo bameze bagira umutima utari mutindi nk'uwa Kagame. Ntabwo bahana abanyarwanda bose icyarimwe ngo ngaho ngo ni uko Kagame yafashe ibyemezo bimeze gutyo. Ariko ni ibintu bimwaje. Iyo ubona Magufuli arimo kurahira abaperezida bose bamubanjirije, uretse wa wundi witabye Imana, bahari babiri bitabye Imana zimwe, Nyerere na Ntuza na Mwinyi, ariko Kikwete na Ntuza bo bari bahari. Ubwo Kikwete na Ali Hassan Mwinyi, yes, bari bahari. Abandi bari bahari, Museveni yari ahari, Museveni yari ahari na Mnangagwa wa Zimbabwe yari ahari. Nagira ngo ngaruke ku ijambo Mnangagwa yavuze, ntabwo ndivuga ryose nk'uko yarivuze, ariko yavuze amagambo y'ingenzi. Yavuze ati Tanzania muri iki gihugu, muri uyu mugabane wa Afurika, ni igihugu cy'icyitegererezo, ni igihugu nkatwe Zimbabwe, ni igihugu cyatubereye data na mama, ni igihugu nta gihugu na kimwe kibohoje muri ibi bihugu byo muri Afurika, cyaba Mozambique, yaba Angola, yaba Namibia, yaba Botswana, yaba South Africa, ati yewe yaba natwe Zimbabwe, nta na bamwe batigeze bafashwa na Tanzania. Tanzania itaza kuba ntacyari gukora, baraducumbikiye, baratwigisha, baduha ubufasha ubwo aribwo bwose. Ariko narebye uburyo yari arimo kubivuga, asa n'ubivuga mu bintu by'igisigo, ubona bimunejeje, bimukenkemuye. Nakwibuka uko Kagame ibitutsi abarimo kuvuga ngo bandike mu gihe .com ngo bandike kuri Museveni na Uganda, we avuga ko yaje kubohoza igihugu, ahubwo yaje kukiboha. Bamuhaye ubwo burenganzira, bakamuha inkumbi iyo ari yo yose kugira ngo ajye gufata iminyago, ajye gufata umunyago w'u Rwanda. Nta kintu na kimwe ashaka, ahubwo icyo bakora ari ukujya kubicira abaturage, ari ukohereza za maneko no kubicira ubukungu, ayohereza y'amavunja. Ibi ngibi rero ni bwo bwa bubanyi n'amahanga twavugaga butaboneye, ubwacu bukazagomba kuba buboneye. Kandi n'ibyo byaha byose tukajya kubisabira imbabazi, kubera ko la continuité de l'état turayemera. Ibyo tuzaba twarazwe, igihugu tuzaba dufite, igihugu tuzakwemera ko tuzagenda tukanyenyekeya, tugakubita amavi hasi, tukavuga tuti twagize abatubanjirije babi, ariko nubwo atari icyaha cyacu, u Rwanda n'abanyarwanda duje kubabanira neza. Ibi ngibi ni ibintu tuzitaho kandi tuzakora, tuzitaho cyane, kubera ko turabizi neza ko ubuzima bw'abanyarwanda, abanyarwanda uko tungana, tutabanye neza na biriya bihugu, twabaho tujyana kuriya, twabaho mu buzima bumeze nk'ubwo abanyarwanda babayeho gutya, kandi ntabwo ari byo twifuza. Ibi rero kuba Kigali tohereje, yewe ibona niyo bari kohereza na Evode Nduzi, Evode cyangwa Bamporiki, ndabona Nduzi ko aribo basuzuguritse muri kiriya gihugu mu bayobozi, ariko nibura bakagerayo. Yewe habe na guverineri w'intara y'iburengerazuba y'iburasirazuba ikora kuri Tanzania, gira ni ikimwaro gikomeye cyane. Na kaga bwana Kanini Jabo, ibi byose rero bikabereka isura nyayo ya Kagame, isura nyayo y'iriya rejime,
uko aho igende tugane aho igende tuganisha ahubwo aho kugira ngo bakore ibyo ngibyo barirwa bari mu kuzutaguza rubanda babasenyera bagira gute aho kugira ngo batsura umubano bareka abantu bararasira abaturage ku mupaka bajya guhaha i Bugande barajya Musanze kwirwa babasaka usinzi ibyo babasaka ayo n'amakuru yatugezeho uyu munsi abaturage b'i Musanze baruhengeye baduhamagara bati uyu munsi bakubise igitero cy'abasirikare mu mujyi barasaka amazu yose batera hejuru za matora bavanamo inkono ibiryo basuka hasi ngo sinzi ibyo bashakagamo ubwo ngo bashakaga basakaga ngo basakaga ngo aranitse abayoboke baranitse n'ibikoresho ibyo bikoresho byaranitse na ibyo aribyo bizwi ingamba twazibahaye n'intego ubwo wenda n'izo mpapuro wenda bashaka ariko aranitse ntagari uko bayisaka aranitse bashatse kuyisaka bayisakira mu mitima y'abanyarwanda n'imirimo aranitse n'igitekerezo aranitse n'ibyo ngibyo Chondo yavuze n'izo ntego n'iyo migambi n'izo mpinduramatwara tuzanye aranitse nta kindi kindi aranitse ntabwo ari igikoresho cyica si icyuma si imbunda si iki aranitse n'igitekerezo guhindura imitekerereze twaranye tugahindura imikorere abanyarwanda bakabona amahoro ubumwe no kwisanzura urakoze cyane ugaragaza urakoze bwana Epimake ukivuga rero kuri icyo kibazo nyine cy'abasirikare bagiye gusaka ubwo bise binyibutsa nyine uburyo mu minsi ishize havuzwe inkuru y'uko ngo bashobora kuba barongejwe hafi 75% mu gihe abarimu bo bageze kuri 20% umuntu akibaza ayo mafaranga yose babaha niba atari kugira ngo bazajye babaha amategeko apfukamye noneho bajye kuyakurikiza bahohotera abaturage kubera ko bavuga bati tutabikoze ntitwahembwa akaba ari ikintu rero nacyo giteye impungenge ndagira ngo rero bwana Denis mbere y'uko tusoza ikiganiro cyacu nawe ugira icyo umbwira iyi myitwarire y'u Rwanda ku baturanyi kugeza naho noneho na Tanzania twajyaga twibwira ko ho ibintu ari byiza bihagaze neza cyangwa se ku Rwanda rwazagerageza ibishoboka byose kugira ngo bikomeze bihagarare neza kuko ni nk'aho ariho basigaranye gusa urabona ibyabaye biriya bitangiye signo bwana bwana Denis se abanyarwanda ntibari bakwiye gutangira kugira impungenge yuko bikomeje gutya noneho bazasanga neza neza barishyize mu kato katari aka covid ahubwo akato kabakumira impande zose ku buryo n'imibereho noneho izayoberana burundu burundu ijambo ni ryawe urakoze cyane Axel abanyarwanda icyo bagombye kumva nuko buriya butegetsi butareberera inyungu muri rusange z'abanyarwanda kuko igihugu nka kiriya cyacu gifite ubukungu butoya cyane gitoya ariko kirimo abaturage benshi kandi gikennye kikaba kitanakora ku nyanja kuvuga kutabanye neza n'abaturage n'abaturanyi bawe ntekereza ko ni nka suicide ni ibintu ubundi umuyobozi wese ushyira mu gaciro uyobora nk'igihugu cy'u Rwanda ari umuntu utekereza abanyarwanda atagombye gukora na gatoya kuko urabona reka tunavuge nko ku bijyanye n'ubukungu muri rusange bariya baturanyi turabakeneye yego nabo bashobora kudukenera kuko umuturanyi wese akenera undi ntabwo umuturanyi umuhitamo akenshi wewe uba uri aho nawe umuturanyi akaba ari aho ngaho Imana yaramushyizaho cyangwa se yaraje agatura iruhande rwawe ariko inshingano yawe ya mbere uravuga uti reka ndebe ukuntu nabana n'umuturanyi neza njyewe nkora uruhare rwanjye ubwo n'uwo muturanyi waba ufite amahirwe nawe akaba ari uko atekereza nk'uko na mugenzi uriya mukuru w'igihugu cya Zimbabwe umaze kubitubwira yavuze ibi ku Tanzania akavuga ati Tanzania yagiye ifasha ibihugu yewe biri na kure ibaha ubuhungiro irabafasha kugira ngo barebe ko bakomeza kwiyorganiza bakarwanya ubukoloni ikindi rero noneho twebwe cy'akarusho ni uko Tanzania niyo tuba tugomba kunyuramo cyangwa tukanyuzamo ibicuruzwa byaba biri kujya hanze cyangwa se byaba biri kuza mu gihugu kandi igihugu cy'u Rwanda mu bukungu gifite ikibazo gikomeye cyo kuba cyohereza ibintu bikeya hanze
kuruta ibyo bizana mu gihugu kubera kuba mwamunakeneye nayo madovize kuko akenshi niyo nari amadeni bari gufata hari igihe no muri no mu byo mwamwasezeranye akenshi baba bari kugenda babara nk'ayo madeni bakurikije amafaranga iyo hanze baba babara mu mayero cyangwa se bari kubara mu madolari y'Abanyamerika ku buryo hari igihe ubukeneye rero n'ayo mafaranga nyine abo ngabo bakoresha bashobora nuko rimwe na rimwe no kugusaba bati uratwishyura muri ayo mafaranga cyangwa se mu bicuruzwa ubu ugiye kuzana hanze kuko igihugu cy'u Rwanda gifite donc trade deficit bita trade deficit ni ukuvuga ko ibyo dukura hanze nibyo byinshi cyane pa raporo y'ibyo twebwe tujya kugurisha hanze ibyo rero wabireba wabibara ugasanga cyane cyane no muri bino bihe noneho n'isi yagize ikibazo cy'iki cyorezo cya COVID-19 ubugomba byanze bikunze kugirana umubano mwiza n'abaturage hariya rero usanga umubano w'igihugu ubugiye gushingira ku muntu niba Kagame atakunze umukuru w'igihugu uriho cyangwa se hari icyo amubonaho n'iki byose ugasanga ntabwo ushobora kugira diplomasi ishingiye ku muntu ugomba gushingira ku nyungu rusange z'igihugu n'ikindi gihugu kumva ko utakohereza y'umuntu ubundi no mu kinyarwanda bavuga ngo hari ibyo kurenzaho kavuga ati umuturanye nubwo hari igihe tujye turebana ayingwe ariko yagize ubukwe reka nyaruke ngeyo cyangwa se yapfushije ntabwo uzavuga ngo uriya muturanye ubwo yapfushije ngo ariko ngo uranyaruka ukajyayo ukajya kubatabara bakakubona ko waje gutabara ubundi ni nacyo kintu cyagombye mu by'ukuri kuranga kuturanga twese muri rusange ku buryo rero tutaba abanyarwanda bagombye kumenya ko noneho dufite n'abayobozi batagifite n'urya muco uranga abanyarwanda ubundi buryo abantu babanaga uburyo akaba ari nabyo twagombye kugenderaho tunabanira n'abaturanyi b'ibihugu nk'uko abanyarwanda muri rusange babanaga nk'abaturanyi ukavuga uti niho nshobora kuzajya kwaka umuriro niho nzajya kurahura nibo nzajya gutabaza mu gihe mfite ikibazo nibo ba mbere nzabwira ati mwabona nimuze muntu abare mumfashe tujyane umuntu kwa muganga ararwaye ibyo byose nkaba rero nsaba abanyarwanda ko igihe kigeze cyo kugira ngo bakanguke barebe yuko inzego zose nk'uko wabivugaga yaba ari mu bukungu uburyo u Rwanda ubukungu bwihariye abantu bamwe kandi nabwo buri kugenda bumera nabi yaba ari mu bucuruzi yaba ari mu banki n'amahanga kuba tutabanira abaturanyi banatwegereye mbere yuko dushaka ubwo bucuti ku Banyamerika kuba ku Banyaburayi tubanze n'abaturanyi bari hafi yacu bashobora kudutabara dushobora guhahirana byoroshye nabyo barakishe turebe noneho ku mibanire y'abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge barabyishe ntabyo ntabihari wajya noneho no ku buhinzi uburyo bambura ubutaka uburenganzira bwa muntu uburenganzira bwo gukora politiki bwo kuvuga ntabyo aho bigeze aho ushobora kubara hose usanga buriya butegetsi bwaragiye busubira inyuma bwaragiye bwishwa ku buryo aho bigeze abanyarwanda aribo bagomba kugerageza tugashyira hamwe imbaraga kugira ngo turebe ukuntu twakuraho buriya butegetsi hakajyaho ubundi butegetsi bushyashya kugira ngo turebe ko natwe twabasha kugira ubuzima bwiza twabanira abaturanyi bacu neza twabanira abanyamahanga yaba ari abakure neza ibintu noneho bikongera gusubira mu buryo kuko natwe tuzaba tubifite n'inyungu nk'abanyarwanda urakoze cyane urakoze bwana Denis reka twizere ko bakumva ariko ndashidikanya ko hari icyo bazahindura kubera ko mu by'ukuri ntabwo nyine bagendera ku bitekerezo byo bizafasha abanyarwanda bagendera ku bitekerezo by'umuntu umwe ni nacyo kibazo gikomeye cyane kiriya gihugu gifite abanyarwanda bagomba gushaka uburyo bwose bushoboka kugira ngo aho kugira ngo bajye bagendera ku bitekerezo by'umuntu bubahe za institution abarizo zibasha gukora umurimo wazo kandi abayobozi bakore ibiri mu nyungu z'abaturage ibyo rero biracyari urugendo rurerure mu Rwanda ariko ni ukugerageza ibishoboka byose reka rero mbere y'uko dusoza
nk'ijambo hari umuntu umwe mbona usa nk'uwatse ijambo 84 99 mwamutwumva ndavuga bwana kanijabo ndabasuhuje mukomere ukomera komera cyane bwana Teofili tunejejwe no kukwakira niba wadukurikiye ijambo ni ryawe iya nabakurikiye niyo mpamvu nati ijambo wenda umuntu utumwe ngo icyo akuvuga ndabashimira ikiganiro cyiza mwagize ndashimira abakomuredi n'abasuhuza komuredi pimati na komuredi serugendo ndashimira ikiganiro cyiza mwagize muri make nge nati ijambo nshaka kuvuga ku kantu gato kamwe kajyanye n'ikibazo wabajije nge komuredi serugendo kijyanye n'urubyiruko wabaje uti ese ni ukubera iki ubu ngubu urubyiruko ni ikibazo abantu benshi badaha umwanya ariko ni ikibazo kiremereye kandi tureba mu bihe biri imbere ku buryo bukomeye hari impamvu nk'eshatu FPR irimo yihata urubyiruko wa mugani wibatse rugena ati baribuka ibiteko zasheshe hari iriya guverinoma irarwana n'uwase Aurore ariko mu by'ukuri ntabwo ari Aurore uwase barwana nawe ahubwo ni ba Aurore bose n'abandi bose bameze nka Aurore bagomba guhangana nabo kubera iki kubera iyi mpamvu abantu bavutse mu za 90 ubu ngubu barakuze bamaze kugira mu gihe mu nzego zitandukanye zifata ibyemezo kubera ko batabonye abo bana bafite abagizeho imbaraga zo kotera n'igipindi cy'urwango n'ibikorwa bibi bafite ubwoba ko n'ubwo gusa ahubwo n'ibyo kuko abo bana bazabemerera gushyira mu bikorwa imigambi yabo bateguye abana bataravuka icya kabiri ni uko abo bana benshi ntibafite ibyo babarega niyo mpamvu batsindagira ngo ingengabitekerezo bonse mu mashereka y'ababyeyi babo icyo ni ikintu umuntu uwo ari wese uzi ubwenge atakumva kandi ngo yemere kandi abo bana ntibanabyemera ngo bikore gutyo icya gatatu abo bana bafite amatsiko barahura bakaganira ku mpande zombi abavuga ngo bariciwe abavuga ngo barishwe cyangwa abavuga ngo barishe abo bana we ntibazi iyo mikino kwakinwe barahura bakaganira iyo baganiye rero havamo ukuri bakajya bakabata ibintu burya ni ibinyoma iyo mpamvu ubona kabarebe bafata bajya gukarubana bakavuga amagambo nk'ariya mwumvise ukabona bamusenyeri ngo bahagariye amadini bajya bakavuga amagambo nk'ariya mwumvise ariko wenda twe dukora ikibazo cy'uko tutagira agaciro ngo turebe duhangane n'abo bantu hakiri kare ni uburyo bwo kwintoxika abo bantu ubwo rubyiruko rurimo ari rwo ruzaba abayobozi b'ejo rero indi mpamvu nyamukuru navuga hari ibyaha biri abantu bakoze hari urugamba rwabatsinze baratsinzwe bakeneye ababarwanira intambara batatsinze y'ibinyoma bakeneye kujandika urwo rubyiruko mu mabi mu makosa mu byago kugira ngo bashobore kuba bazakavaringa ibyaha bakoze nkaba nahereho ngira inama urubyiruko kimwe n'ababyeyi barwo gukangurira urubyiruko kwirinda uburozi bwa intoxika za FPR no gushaka kubinjiza mu mabi bakoze mu mizi y'amaraso bamennye muri politiki z'inzangano hirya no hino kugira ngo batazayibazwa kuko bwana Karine Jabo mu bintu kintu cya diplomasi umuturanyi niwe muvandimwe kuko wishinze akarutabara mbere iyo ubona perezida muzima ajyariye muri speech abwira abaturage akavuga ko Uganda nta mubano ubundi nta mubano Congo nta mubano agaseka akeka Tanzania ngo maybe Tanzania none Tanzania ikanye ko atagiyeyo ubwo se wowe utegeze mu Rwanda wagumamo cyangwa ushaka kubyuvamo bari mu kibindi none se abo bana urwo rubyiruko ruzahahira hehe niba bafunga amayira barangije kurufungiranamo imbere rero muri make y'umuganda ashaka gutangaza gutaka urubyiruko no ku babyeyi no ku bandi bakuze ku nama gumye rw'ababyeyi nasaba cyane cyane abanyepolitiki kudafata minenebwe ikibazo cy'urubyiruko
n'izingisho za FPR yagutse mu rubyiruko iri gushaka gute kurwunganisha kujura amabi yabo rwose murufashe mubaye ibisobanuro bizima bareke gukomeza konka gusa ingengabitekerezo ya FPR ayo ngengabitekerezo ya kirimbuzi uganiro kanije abona batindiye ndabashimiye ku mpamvu y'umwanya kugira ngo ntange igitekerezo cyanjye murakoze mugira ibihe byiza urakoze cyane bwana Theo ku bitekerezo byawe byiza iki kibazo nk'uko nawe bivuze kijyanye n'urubyiruko ntekereza ko desk ishinzwe urubyiruko mu Rwanda ikwiye kuzagishyiramo imbaraga zikomeye kuko nk'uko bivuga mu Rwanda bari kugenda bazishyiramo kandi mu by'ukuri aho bazishyira ntago ari ahantu heza naho kugira ngo bereke urubyiruko rumwe ko rwose ari urubyiruko rwiza rwatoranyijwe rukwiye guhabwa agaciro urundi rubyiruko rwo rukwiye kugateshwa akaba ari ikintu gihangayikishije cyane abanyarwanda bari bakwiye kwamagana bivuye inyuma abanyarwanda twese turareshya tugomba no kugira amategeko aturengera kimwe ibi byo gucamo abantu bice bigomba guhagarara reka rero dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba ndagira ngo mpere kuri bwana Denise Rugendo atubwire ijambo rye ryo gusoza ubutumwa yifuza gusigira abanyarwanda kuri uyu mugoroba n'ubuhe bwana Denis ijambo ni ryanyu urakoze cyane Axel Kanijabo reka nsoze ngushimira nk'uko natangiye nshimira bagenzi banjye baje tugafatanya yaba ari mugenzi wangeze mu mwanya Theophile na mugenzi wanjye uri mu Bwongereza ikintu rero mbashimiraho ni uko bakomeje kwerekana umurava gutanga igitekerezo bikomeza gufasha abanyarwanda bakagenda bahindura bagerageza nabo guhinduka ikindi rero njyewe narangirizaho nka message natanga naho message nk'urubyiruko rw'abanyarwanda n'abanyarwanda muri rusange ni uko duhaguruka tukumva yuko uburenganzira bwacu kugira ubuyobozi bwiza budukorera kandi mu by'ukuri budushakira ibyiza twese ari twebwe tugomba kubuharanira FPR na Kagame byarayinaniye imaze iriya myaka yose igisigaye ni twebwe nimureke twiyumvemo akanyabugabo muze dushyire imbaraga hamwe twange ibintu byose biducamo bitubuza gushyire imbaraga hamwe turebe ukuntu twagerageza rwose gukuraho buriya butegetsi birashoboka ntabwo ari twebwe ba mbere ntabwo ari twebwe tuzaba tubaye aba nyuma icy'ingenzi ni uko tugomba kubyishyiramo noneho tugatangira kugenda twiyoruganiza tugakorera muri organization kugira ngo izo mbaraga tuzishyire hamwe ariko bikenewe yuko buri wese yumva ko afite imbaraga zo kuba nawe yagira icyo akora mu guhindura buriya butegetsi nimuze rero ibya FPR hashize imyaka 26 nta kitatweretse nimuze rero dushaka uburyo twashyiraho ubundi butegetsi bushya ubundi butegetsi bubereye abanyarwanda kandi ni twebwe ni twese ntabwo ari bamwe gusa bazabikorera abandi buri wese azashyira hake azashyiraho umuganda we nkaba rero nasabaga buri munyarwanda wese utwumva n'uzatwumva ko yagerageza gutekereza ku se uruhare rwanjye rwa buhuri njyewe nakora iki njyewe nafatanya n'abandi gute ntabwo nshobora kumva gusa ngo tujye duhora dutaka tubyumve noneho niturangiza twiyicarire twitekereze ho ubwacu gusa niyo birarangiye bati uriya yagiye uriya yapfuye uriya bamo yabuze ibyo kurya leta yamufungiye gusa murenganije ngo twumve yuko ntacyo twabikoraho nta ruhare na butoya dushobora kugira niba dushaka ko ibintu bihinduka niba ibyo ubwo buriya butegetsi bukora tutemeranywa nabyo nimuze dushyire imbaraga hamwe tubukureho murakoze cyane ubwo naho ubutaha kandi nawe nkaba nongeye kugushimira rwose uburyo uyobora ibiganiro n'uburyo uba wabiteguye urakoze cyane urakoze cyane rwose kumuredi Denis ku bitekerezo byiza uduhaye kuri uyu mugoroba
gushimira uyu mwanya wo muri weekend ubashije guha radio itahuka n'abanyarwanda kandi nizera ko no mu biganiro bitaha tuzongera kubana. Reka rero mbifurize aho ngaho muri Amerika gukomeza kugubwa neza kwirinda icyorezo cya COVID no kuzagira iherezo ry'amatora ryiza, ndabona bitoroshye ariko muri demokarasi yanyu turabizera tuzi ko bizarangira neza. Ubwo rero mukomere ukomere cyane namwe. Arakoze comrade Denis Serugendo wabanye natwe kuri uyu mugoroba. Reka mijambo ryo gusoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi bwana Epimaki na mushobora. Bwana Epimaki na mushobora twaganiriye byinshi ariko nk'uko bisanzwe mu by'ukuri birebana n'igihugu cyacu akenshi aba ari ibintu biteye akababaro. Twavuye mu butabera tujya mu bijyanye n'umuco, tujya mu bubanyi n'amahanga, tureba gato ku mibereho y'abanyarwanda uko bamereye mu iki gihe. Urugamba turiho mu by'ukuri ntabwo rworoshye ariko harimo bamwe batari barwinjiramo wenda batumva impamvu yarwo. Kuwaba yaragishidikanya kuri iki kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba, ni ubuhe butumwa wifuza kumusigira ku banyarwanda muri rusange? Ni ubuhe butumwa wifuza kubahabwa n'Epimaki udusoreza ikiganiro cyacu cy'uyu mugoroba? Urakoze cyane Bwana Karine Jabo, arakoze mugenzi wanjye Denis Serugendo, arakoze Tofira kuza kutwunganira, yakoze Maitre Rusagara kuba yaje kuduha urumuri ku byerekeranye n'ubucamanza. Twavuze ku byerekeranye na Damien Habumuremyi, bavuga ko bamusabiye gufungwa akanacibwa na miliyoni 800 ngo kubera ko ariko ibintu nk'ibi ngibi nyabona abantu bajya babyitondera bitazambera nka rwa ruhanga rwa kabegeri. Ese ibi ngibi ubwo tuzaba tumaze gufata ubutegetsi k'amategeko kuyahindura ko bidafata kandi ko bifata iminsi ho mikeya kugira ngo abantu batekane, itegeko nshinga rihindurwe cyangwa rishyirwe mu gihe kigezweho n'andi mategeko menshi muri iki gihe turikoresheje guhana Kagame ako kamwanya, ni ukuvuga ko nta n'ipesi yazasigarana, nta n'inzu n'umwana we nta kintu yazigira agira. Ese ubwo ibyo azajya abitekereza cyangwa azi ko azagumaho, azi ko agiye k'umwami, azi ko ari uko nk'uko bizagenda? Namenye ko turi hafi, namenye ko ibi byose arimo gukora biragenda bigaragara ko imbaraga zirimo kugenda zisigana. Iyo munani rusesamaji nawe mugana avuga ati aba bavoka ndabanze puresha irimo gukora, abavoka be bazaza bamuburanire kandi hari ahantu bazamuvana. Ndumva ari nacyo kintu twatangiye tuvuga bwa mbere tukivuga kuri uru rubanza rwa rusesamaji. Birimo kugaragara ko Kagame arimo kugenda atsindwa, byaba diplomatikoma, byaba no mu by'ubukungu, yewe byose arimo kugenda atsindwa. Nyamuna abanyarwanda, abanyarwanda kazi mwumva ko ngo Kagame ni igihangange ngo yabateye ubwoba, mugomba gushirika ubwoba mukaza tugafatanya. Niba koko twumva dushaka sosiyete nyarwanda, reka mvuge n'ibikeneye amata, ayo mata ntagazi azivana mu nka, iyo nka ugomba kuyikama kugira ngo amata aboneke, ubone kuyanywa. Iyi ngoma igomba kuvaho niba abanyarwanda bashaka amahoro, ubumwe n'ubwiyunge nyabyo, niba bashaka amajyambere nyayo asaranganyijwe. Ingingo intego zacu izo ntego n'ingamba zazo ntabwo twabishyira mu bikorwa iyi ngoma itabanje kuvaho. Iyi ngoma mpotozi, iyi ngoma y'abajura, ingoma y'abagome, ingoma y'abicanyi igomba kubanza ikavaho kugira ngo tubone gushyira ingamba zacu, tubone gushyira intego zacu mu bikorwa kugira ngo turengere abanyarwanda. Nyabona ni ukurengera abanyarwanda. Buri munyarwanda wese natekereza, umunyarwanda wese ufite wavuze amahoro, bariya basenyeye aba bazasenyerwa ubutaha kubera ko ntabo batazasenyera, abari abafite ababo bafunzwe abarenganye bose, abanyarwanda hafi ya bose bararenganye. Buri wese niyo icyo aravuga ati njyewe urugamba rufiteho uruhare ruke, ndabigenza nti niki nakora kugira ngo nunganire abashaka kuvana y'ingoma, abashaka kuyihirika bakayitembagaza, abantu bayirimo bakacirwa imanza bakajya aho bagomba kujya. Njyewe nabikoramo iki? Nagira ruye ruhare. Buri muntu wese atekereza, ari uri mu kazi ka leta, ari umusirikare, ari umupolisi, ari umwarimu, buri wese atekereza uruhare niyo rwaba rutoya rwose. Ingoma nyamara iri muri atsinda. Ese ntabwo mujya mwibaza iyo ubona Kagame
yafashe icyemezo muri COVID-19 mu gihe ubukungu bumeze nabi mu gihe abaturage barimo kwicwa n'inzara avuga ko abasirikare bose abahembye umunyo 75% ku ijana abasirikare bameze neza ntabwo mbarwanya ariko ubungubu ubu ni ubwoba ibi byose bigaragaza ubwoba mu dikitatera bagezemo bugatangira gufata abasirikare umusirikare washaka kugira icyo gufasha uru rugamba ntago ari uko aba yishwe n'inzara ni umusirikare waba akeneye uburenganzira bwe nk'uko natwe tubukeneye uburenganzira bw'abanyarwanda kugira ngo atabare abanyarwanda ushobora kumuhemba na 5,000,000 ku kwezi ariko ibyo ntabwo byamubuza gufatanya natwe kandi barahari rwose abimenye abimenyere ko barahari byinshi dufatanyije ubutegetsi tugomba kuvanaho kugira ngo dutabare abanyarwanda urakoze bwana Kaninja ngo ndumva ari ibyo navuga reka abari wenshimira bwane bwaje kuri ayo magambo meza usorejeho nizera kandi ko abanyarwanda baza kuyafata kandi bakayabika ku mutima na magambo meza cyane ariko arimo n'inshingano zikomeye aho ibintu bigeze buri munyarwanda wese agomba gufata inshingano ze akagerageza mu by'ukuri gukora iyo bwabaga kugira ngo igihugu cyacu tukizanzahure igihugu cyacu gisubirane agaciro nkaba rero ngira ngo mbashimire mwese twabanye muri kino kiganiro Maitre Ignace Rusagara Comrade Denis Serugendo nawe bwana Pimake ntamushobora ndetse na Theophile muri Australia n'abagenzi bacu batanze ibitekerezo muri kino kiganiro mwese mbaragize Imana namwe mwese mwadukurikiye n'abazakurikira kino kiganiro mu bihe biri imbere reka tubaragize Imana muri bino bihe bikomeye mukomeze mu inambeho niyo yonyine murengezi wanyu akaba ngira ngo nasoreze no kuri aya magambo meza ya Kizito Mihigo ugira ati ubwo ndavuga mutagatifu Kizito Mihigo ugira ati amahoro mwese bana b'Imana mbifurije amahoro aho muri hose mbifurije amahoro n'ubwiyunge wiyunge n'Imana nyuma yo kwiyunga nabo mu bana wibuke kandi no kwiyunga nawe ubwawe ibi aya niyo magambo rero mu by'ukuri meza y'ubumwe kuko bukenewe mu banyarwanda atarari amagambo avugwa n'abayobozi mu by'ukuri ariko batayafite ku mutima bakayavuga ariko basohoka bakajya gukora amarorerwa nk'uko twabibonye aya magambo rero ya mutagatifu Kizito Mihigo ndayabatuye mwese abanyarwanda abanyarwandakazi amahoro mukeneye munyote yo muri benshi amahoro y'Imana abane namwe reka twizere ko tuzongera guhura mu kiganiro igihe n'iki cyo kuwa gatanu ngutaha hagati aho nababwira nti Imana ibarinde nakagaruka basangira ngendo bayoboke bihuriro nyarwanda banyarwanda abanyarwandakazi namwe inshuti z'ihuriro nyarwanda bafatanya bikorwa bihuriro nyarwanda nshimishijwe no kubagezaho intego n'ingamba z'ihuriro nyarwanda mu magambo make birumvikane ko ari intego ari ingamba z'ihuriro nyarwanda zose ari magirirane zifite abo zihurira kandi zikuzuzanya izo ngamba zose zishingiye ku magambo akomeye ari mu kirangantego cyacu cy'ihuriro nyarwanda ariyo amahoro ubumwe n'ubwisanzure ikigamijwe ni ugukuraho ubutegetsi bubi bw'igitugu bwica abanyarwanda tugashyiraho ubuyobozi butuma bagira amahoro ubumwe n'ubwisanzure izo ntego n'ingamba rero z'ihuriro nyarwanda mpereye ku ntego esheshatu z'ihuriro nyarwanda iya mbere ni ubuyobozi bushingiye ku mategeko na demokarasi iya kabiri n'amajyambere arambye kandi asangiwe iya gatatu ni ubumwe n'ubwiyunge nyabyo iya kane ni umutekano w'abantu n'ibyabo iya gatanu ni ububanyi n'amahanga buboneshe iya gatandatu ni itahuka ry'impunzi mu cyubahiro izo ngamba rero nazo zigendana na buri ntego ingamba zijyanye n'intego y'ubuyobozi bushingiye ku mategeko na demokarasi ya mbere ni ugutandukanya ubutegetsi nshingamategeko nyubahiriza tegeko n'ubucamanza iya kabiri
kwimakaza no kubahiriza itangazamakuru ryigenga. Ya gatatu, kubahiriza ubwisanzure bw'amashyirahamwe ategamiye kuri leta. Ya kane, gushyiraho no kubahiriza itegeko nshinga rishyira imbere kubaha uburenganzira bwa buri muntu, demokarasi n'ubwisanzure. Ya gatanu, gushyiraho ubuyobozi bushingiye kuri demokarasi yumvikanweho ibereye abanyarwanda bose. Ingamba z'intego ya kabiri y'amajyambere arambye kandi asangiwe. Iya mbere, kubaka ubukungu bushyira imbere ubuhahirane n'amahanga no kubungabunga ibidukikije. Iya kabiri, kwimakaza ipiganwa risesuye ku masoko atangwa na leta. Iya gatatu, gushyiraho uburezi bufite ireme. Iya kane, kuvugurura ubuhinzi n'ubworozi bugashyira imbere inyungu z'abaturage. Iya gatanu, kurinda ubusugire bw'imitungo bwite y'abantu n'iya leta. Iya gatandatu, gushyiraho gahunda zo kurengera abana no guteza imbere abari n'abategarugori. Iya karindwi, kwita ku bibazo by'urubyiruko n'umurimo muri rusange. Iya munani, kongera ubushobozi bw'ubuvuzi bukagera kuri bose kandi kimwe. Iya cyenda, gushyigikira no kurengera ibikorwa by'abashoramari b'abanyarwanda aho bari hose. Iya cumi, gushyiraho gahunda yo kugoboka abatishoboye nta vangura. Ku birebana n'ubumwe n'ubwiyunge nyabyo, iya mbere, gushyiraho gahunda zigamije kubwizanya ukuri ku mateka y'igihugu. Iya kabiri, gushyiraho gahunda zo kugoboka imfubyi n'abapfakazi b'amahano yagwiririye u Rwanda nta vangura. Iya gatatu, gushyiraho akanama gashinzwe gutegura uburyo amateka y'igihugu azajya yigishwa mu mashuri. Iya kane, gushyiraho uburyo bwo kwigisha abato n'abakuru ibijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge. Iya gatanu, gushyigikira ubuhanzi, ubugeni n'ubukorikori biganisha ku bumwe n'ubwiyunge. Ku birebana n'intego y'umutekano w'abantu n'ibyabo, icya mbere, kubaka inzego z'umutekano zishingiye ku mategeko kandi zikora kinyamwuga abanyarwanda bose bibonamo. Iya kabiri, gushyiraho gahunda zituma abaturage bose bagirira icyizere inzego z'umutekano aho kuzishisha. Ku birebana n'ububanyi n'amahanga buboneshe, iya mbere, diplomasi ishingiye ku bwubahane, ku nyungu za buri wese, tavuga buri gihugu, no kubahiriza amategeko mpuzamahanga. Iya kabiri, gushyiraho gahunda zo kwiyunga n'ibindi bihugu ubutegetsi buriho bwahemukiye. Iya gatatu, gukora ku buryo za ambasade z'u Rwanda zirengera inyungu z'abanyarwanda aho bari hose. Ku birebana n'itahuka ry'impunzi mu cyubahiro, kwegera impunzi aho ziri hose zigasobanurirwa gahunda y'ubuyobozi bushya. Iya kabiri, gutegura ibikenewe byose kugira ngo impunzi zishobore gutaha mu gihugu cyazo. Iya gatatu, gushyiraho gahunda zo kwakira neza no gusubiza mu buzima busanzwe abatahutse. Ibyo nibyo bateganyirije birebana n'izi ntego n'ingamba z'ihuriro Nyarwanda bizafasha umuyoboke cyangwa se n'umundi muntu wese utagira umwanya wo gusoma inyandiko zose z'ihuriro Nyarwanda akaba yabasha kumva mu magambo makeya icyo ihuriro Nyarwanda rihishiye Abanyarwanda. Byumvikane yuko hazabaho ibiganiro bisobanura neza ku buryo burambuye izi ntego n'izi ngamba z'ihuriro Nyarwanda, nababwiye ko zose zifite aho zihurira kandi ko zinuzuzanya. Ngira amahoro, tuzatsinda. Gervase Chondo, umunyamabanga mukuru w'ihuriro Nyarwanda. Neru inanga yanjye ngo namagane cyane
kiriya cyabo cyaje kurimbura rubanda ndavuga cyacyago gitegeka rubanda gutema gutema imyaka yabo nigihinduri ingendo kireke rubanda rwiheze mu mirire dore abaturage kirica kikabambura ndetse n'amasambu kigasenya amazu yabo bakarara mu bigunda cyo kirara mu mitamenwa Ngwino, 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 ng